kandi sabe kunywa fanta muri urwo rugo baziguriraga abakwe abakwe bawo no baguriraga fanta nge nari mbonye fanta nibuka kugira ngo fanta nayo inywaga ruko marume w'umusirikare yaje ntabwo ubwo nimwe sabe barankubise barankubise koresha gatisho umura umura babe barankubise bambwira ni ibintu nge narinze by'imiryango nyine ibintu by'imiryango urabibona sinarimbiza 18 banye imibiryo nabyaye no kubukira bwa barabinyima shima imana ko yabanye nange icyo gihe inzara yenda kunyica na umukozi baramubujije ubwo ndibuka nazibyutse mu gitondo ndi gutitira amaguru sabe ndagenda hari imiryango imeze gutya imbere yaho hari undi muryango birebana ninjiramo nka saa tatu mbona igikombe ku meza nshimira uwo mumama wo muri urwo rugo imbere yaho igikombe ku meza kirimo igikoma sabe haguyemo ikijumba ariko ngiye nyiterura nyine nzi ko ari icyaho mu gitondo ari cya mu gitondo ndangije ndakinywa ngize amahirwe nsangamo ikijumba nacyo ndakirya cyarayemo ari umwana wagitayemo sabe se hashika umuganga ukubita abarwayi iyo utinze mu bitaro se hashika kandi icyo kinyeka ko nawe ukizi sinanjye njyanye n'ukivuze najya kureba umuganga wamukurikiranaga akambwira akanyandikira randevu kandi azi indwara yari arwaye mbere arayizi ariko iyi ndi randevu ntibakore follow up ngo bakurikire kandi aranareba ko oya 2020 mu kwa munani 2020 cyaragarutse bagaceceka bagaceceka ngenda bamarandevu bamubaze nibamuha imiti kandi ubundi uko biri kose nubwo nari umuganga umurwayi wa kansere baranza bakamuha imiti bakabona kumubaga banamana kumubaga bakamukomeza ku miti hakabaho kumushiririza mu Rwanda birakorwa ikanombe barashiririza umuganga yahise anyandikira nyine sorute y'ibitaro ngo dutahe tujye mu rugo nta muti nta muti sabe nta muti nta n'ikindi kintu ubundi umwana wanjye iki kibazo cy'umuga cyatewe n'umuganga wamubaze wa kabiri nawe arabizi nshimire na yago nubwo atigeze aza ngo dukorane ikiganiro ariko yago afite umwuka w'ubuhanuzi muri we ashobora kuba atabizi ashobora kuba atiyizi ariko yagafite umwuka w'ubuhanuzi muri we yago yamaye message agiye kuza ngo dukorane ikiganiro ariko message yamaye niko yaje kugenda yamubwiye ngo iki arambwira mama Raki ibi bintu birimo amanyanga jya kureba murungi sabe agufashe birimo amanyanga niyago bikubwiye yago yarambwiye ngo be sabe uri kunyumva cyane ntabwo uri kunyumva sabe kurwaza umwana ni igisebe sabe warwaza umugabo warwaza umugore akagira uko ubigenza bamwe ujya ubona ko babata bakagenda ariko sabe ntago watu umwana wawe utamurwajije sabe urubyaro rurababaza sabe Imana izaguhe kubyara hungu na kobwa sabe ngiye ngusabiye umugisha urakoze kandi ndagushimiye urakoze cyane ntago ngushimiye kwako nicaye hano namye mbikubwira kuva kera sabe uzi kuba wumva udashaka kubwira umuntu udashaka kuvuga shangazi tonto udashaka kuvuga ibyo bintu igisebe sabe uriho wenyine n'uwo ufite sabe navuye mu Buhinde ngeze i Kanombe mpamagaye bene wacu na mama baraceceka reka dusoze tuzongera sibyo tuzasubira ndabizi ufite byinshi byo kuvuga abakomeretse kandi umuntu ukomeretse sifite umuntu mbabarira uyu mama nawe aba yagiye mu kazi mbabarira naje nkererewe ntabwo nzongera ubutanzazinduka dukora ikiganiro kugeza nimugoroba sibyo urabinyemereye ndabikwemereye sibyo wakoze cyane ejo uzajya kwishyura mituelle de sante hanyuma ibisigaye ubikurikirane no kumwogoshesha ibyo ngibyo byose humura ndabikora nyagasana kugirire neza kandi humura ibyo ari bikomeye yarabikoze bisigaye biroroshye n'abandi guhumugisha sante wafashije abantu benshi wakoze cyane kandi amahirwe masa mu buzima humura bizagenda neza sibyo yego shabe shimira nuze muri ndahabi yarafashije nawe wamushimiye kandi duhura nawe nzabimubwira ni ukuri muri ndahabi yatsanze ngiye ahantu baragaburiye amanywa nijoro humura rero sabe nari nzara yandire mu Buhinde n'ubundi
ikigari ukurya umure mu buhinda n'abanyafurika batakira umure mu buhinda bararya ibiryo bakabikarabiramo kandi ushonje olala mu Rwanda sabe mu Rwanda ni heza umbasabe nzarandiye mu buhinda umwana akajya gutoragura ibiryo muri restaurant z'abahinda kandi ubuka nubwo ataragura ibiryo bamuteho umubiri kandi bya biryo by'abahinde babiri mu rusenda rwishye kajya gutoragura muri restaurant biryo by'abahinde ariko nageze aho njya koza imodoka sabe ahantu twabaga munsi aparikaga imodoka ngoza imodoka bakamijana nta miryango ufite nta bantu ufite nyine bari hafi yawe kwa kundi umuntu yavuga ati mfite masenye mfite papa mama arahangaha naha gutya na gutya nkuko mwabyumvise uyu muntu nta miryango nabo mfite babanye ndo munyabibazo barandeka Yes, nango zose kankwifurize ibihe byiza kuri Kisimbi TV nizere yuko umeze neza aho ratandukanye kwisi ko bitameze neza ndamwihanganisha mubwira ngo akomere yumve yuko mu buzima bibaho hari gihe biba bibi ubundi bikaba byiza uyu munsi ushobora kuba byagenze nabi ariko humura ejo bizagenda neza kubera Imana ushobora kuba udukurikiye uri mu buribwe bukomeye ushobora kuba udukurikiye uri mu bukene cyangwa uri mu tubazo dutandukanye tw'ubuzima cyangwa se famiye ariko humura ibyo ngibyo bifite igihe cyabyo bizashira kubera Imana hamwe no gusenga iteka nta kidashoboka uyu munsi nagiye gukorera ikiganiro ku Kacyiru nasuye aba bantu bombi mubona ni mama we uri yitwa Lucky uyu mubyeyi afite amateka akomeye cyane ubutuvugana amaze nk'iminsi ibiri cyangwa itatu avuye mu Buhinde hano twamusuye ntagari we ni ku muryango umucumbikiye amaze igihe kirenga umwaka ari mu Buhinde aho yaragiye kuvuriza uyu muhungu we wari ufite ikibazo cya kanseri ntago nzi niba irakira neza ariko kubyagenda kose hari cyahindutse aje kubashimira aje gushimira by'umwihariko leta y'u Rwanda minisante by'umwihariko yemeye kuvuza uyu mwana nubwo atarakira neza ariko baramuvuje igihe cyose bari bamaze mu Buhinde ni leta y'u Rwanda yamuvuje ku mafaranga menshi cyane araza kubibwira abaha amadetaye atandukanye muze kumenya ko bitari bimworoheye ibaze kumara igihe kirenga umwaka mu bitaro byumvikane nta kazi byo kurya mu Buhinde bihenze ubuzima buhenze ugasiga aho wabaga tunugurisha cyangwa se bakanabitwara aza kubwira ko byagiye bimugendekera ubu ngubu baracumbitse ariko nubwo acumbitse aje gushima yego wirakara mama Lucky sibyo utuze sibyo sibyo utuze udatuma Lucky arira kandi ari wowe mama siko bimeze kandi humura ubuzima buragenda neza sibyo bibwire amazina yawe kwinjire mu kiganiro murakoze amazina yanjye nitwa Mr. Tumajiyazi ariko abandi banzi kuri Queen Jiyazi Mr. Tumajiyazi ayo mazina ko atari amanyarwanda ayo mazina nayitiwe mu kigo cyo muri Alfere naho nabaga Kimisagara kwa Ntwana turaza kubigeraho ni wowe mama ego izina ry'umugisha yitwa mama Lucky cyangwa se mama Layira byose ni amazina ye ndashimye Imana yitwa nde umwana wawe yitwa Burame Lucky Layira Burame Lucky Layira afite imyaka ingahe ubu muri na minsi ku 16 yujuje imyaka 11 ugerageze ijwi rizamuka si byo ugerageze yego yujuje imyaka 11 ku 16 zuko kuri 16 zuko yego Imana ishimwe yego Imana ishimwe ko mugarutse mu Rwanda ari muzima abagiye babona amafoto ya Lucky mu gihe cyatambutse mu myaka yashize yarafite ikintu kibyimbye cyane ku mutwe kibyimbye cyane ibintu byari biteye ubwoba cyane byari biteye ubwoba byari ibintu umuntu areba akabona yuko nyine ugacika intege ukavuga ukatubona ko umubiri twambaye burya ari ubusa isaha n'isaha waguhinduka ariko cya kintu barakibaza cyavuyeho ubu ngubu twereke uko agarutse ameze mufungurire turebe hanyuma murabibona hindukira rero rya gato ya Lucky urabona ko nibura ugutwi bagukuyeho ego ariko ngo bazagusubizaho niko bambwiye mwese barakubitse niko bambwiye niko bakubwiye mu bitaro ego ako ntagaki gacometsemo
mimbere harimo implant mimbere hani nyuma na kaburo kariho ariko nyine kavamo aho kaburo kavamo kavamo ubundi bagomba gushyira kandi kamagineti karojinari ariko nago bagashyizeho yego ariko aka kavamo iyo kavuyemo arumva iyo kavuyemo amaraso arasohoka nabivuze ntabwo arakira neza nko turaza kubigeraho yego yararwaye iki mbere yuko iburetse gato ya Lucky gato cyane Lucky umujyana mu buhinde yararwaye iki yararwaye kanseri ayimaranye imyaka itandatu nagiye amaze imyaka ine n'amezi yego Nicyari kibazo cya kanseri. Yego. Biza kurangira habyimbye hanyuma bahabaze bigenda gutya. Yego. Uyumvisha ko ukutwikumwe? Yego. Cyangwa nakungaka kumva gakyahara muri ya vise. Iri vise turi kuyemo arumva. Ariko ririmo nago yumva. Nago yumva. Ntacyongera umufungire neza. Umufungire neza. Umufungire neza kugira ngo umutwe we ntago urakomera cyane ku buryo kuburyo iki kintu kigomba guhoraho iyi protect ni imufasha ku umubiri bateyeho uringanire naho no gutya hagororoke ni kuvuga ngo ari umubiri wamuteyeho ayiba bakoze operation hano kwita kurye bakora umubiri bawutera hano ni kuvuga ngo inyama zo kwita ko nizo bateye kwita yego atari kabisa yego rakireka reka tubwire gato ikintu wari ubuzima bwawe nawe kugeza mugarutse hano gatoya cyane icyo wabwira abantu kiri kumwe n'umwana wawe kuri kamera kugira ngo tumurekure agende ubuzima bwanjye na Lucky n'ubuzima bugoye kuva namubyara nahuye n'ikibazo nk'umubyeyi munese ahura nacyo naganje njyenyine ariko namubyeye ku myaka yanjye 16 maze kumubyara ubuzima nyine burakomeza aza kugira imyaka 5 arwara agize imyaka 5 umukozi amuha inyama muri inyama amuhaye inyama ariruma niho byahereye yiruma mwitamama imbere mvuye ku kazi ngeze mu rugo nsanga yirumye ndebye mbona ni ibintu bisanzwe bigenda bikura gutyo mpaka arindira haba usangamo kanseri ubuzima bwo mu Buhinde bwo rero garubuntu bugoye mwabantu mwe bwarubuntu bugoye chimira imana ko ngarutse ndi mu Rwanda ndashimira minisante ndashimira leta y'u Rwanda yemeye kuvuza uyu mwana umwaka n'amezi abiri ikamwishyurira ubuvuzi sabe ndashimira Dr. Ngamije wagiranye amasezerano nanjye atanzi akemera kugira amasezerano yo kuvuza umwana wanjye ndi umukene atananzi nafite na kivugira ahari ndamushimiye musaba uyu mugisha ndashimira madamu ambasaderi w'u Rwanda mu Buhinde wa mubyeyi we ahuri n'umuntu umuzi wese amumere message amubwire ngo hari umubyeyi w'umukene wafashije wagiriye neza aragushimira yego Lucky agarutse ari muzima uri murashimira imana na leta y'u Rwanda byumwe sabe ndashimira imana ndashimira leta y'u Rwanda muri rusange ibyo yankoreye ndayishimira mbikuye ku mutima ndashimira minisante yishingiye umwana wanjye umwaka wose n'amezi abiri ikamfasha ahire yumva ko nyishimiye yego niki gituma uvuga ngo ndashimira imana ko tugarutse mu Rwanda turi bazima ari muzima niki gituma uvuga ayo magambo sabe nagiye muri corona yari corona nyinshi mu kwezi kwa kane ndetse hari na naguma mu rugo ngira ngo ubundi turi kwiruka muri procedure zo kugira tugende hari guma mu rugo ariko ndashimira polisi y'u Rwanda haniri yumve ko nshimira polisi umupolisi ahari yabo wonzi cyangwa nazi yumve ngo mama Lucky aramushimira sabe muri guma mu rugo polisi yatujyanaga kwa muganga muri guma mu rugo nta modoka zagendaga n'ubushobozi nari mfite njyewe bwagombaga
nagombaga kububika ngabuterateranya kugira nzabone ikintunga mu buhinde ntago nagombaga kubutegama imodoka igikanombe cyangwa ijya Faisal ndashimira polisi ikorera muri Nyamirambo polisi y'u Rwanda muri rusange ahiriyumva ko nyishimiye polisi yaratubonaga igahita itubwira ngo Lucky ngo ngwino hano mpagarare hano turabatwara bakadutwara bakatugeza ikanombe bakatugeza Faisal bakanabagarura rimwe na rimwe twajya gutaha urumva hari giye twabara guko dutaha urumva tujyanye so batugaruraga twahagaraga hafi yaho bahagarara bakadutegera sabe n'intambara n'ibintu bigoye ariko umupolisi wese ahari ndamushimiye ari wabonanye nange ari utarabonanye nange kubera ko hari undi waba watugire neza tugomba gushimira mwese ego muri mu Buhinde nihe wageze ukavuga uti byarashobora gukora ki apfa cyangwa mubura kuko urimo uravuga uti ndashimira Imana ko tugarutse mu Rwanda turi bazima turi mu Buhinde cyagira kamushware turi mu Buhinde sabe bwa urugendo rugoye nge navuye inaha ngenda nizeye ko ndi ndi bazanyohereza ubufasha abantu bari babufite nkabona uko tubaho kurya kunywa kuko tuba mu bitaro ariko igihe iyo bigenze neza babona umwana ameze neza babakura mu bitaro mukajya mu macumbi muba mwiyishyurira ariko icyo gihe ubuzima bwatugendekeye nabi ubushobozi bwagize baradushirana ndwara covid ndwara mana nguhaye icyubahiro wumve ko nguhaye icyubahiro ndwara covid umwana niyayirwara kandi turi mu cyumba kimwe nshimira Imana ko yabanye nange itigeze inyirengagiza sabe hari igihe cyageze badukura mu bitaro baratubwira ngo tugende ariko umwana ngo yarameze neza sabe sabe mbwa zaratwirukanganye mu Buhinde mbwa zari zigiye kurya umwana wanjye kubera kiriya kintu nyine yari afite ikintu cy'inyama cyabaga kuri we twaratahaga tukagenda n'amaguru rimwe na rimwe imbwa zikatubona zikamubona ajya kwinjira aho twari ducumbitse imbwa zikamwitegereza kandi nawe gakunda kuzi nyine kuziha biswi zikamukunda rero umunsi umwe dusohotse mu nzu aho tuba tugiye kugenda ndi gufunga ngiye mfite igikapu umwana afite telefoni icyo gihe ya twarataga tugiye aho ducumbitse tuvuye kwa muganga nyine mu Buhinde n'ahantu haba imbwa nyinshi cyane kurusha ibindi bisimba tugeze aho tuba akajya nyine tukazi zikadukurikira ku muryango zigasubirayo hanyuma ku bukeye bwa kwa kuzaramubonaga na kiriya kinyama cyageraga aha yabaga ariho agatambaro nashyizeho kuko bari baranze gupfuka kubera infection kuba hapfutse haza infection turagenda tugeze ndi gufunga ngo tusubire kutujye kwa muganga mu gitondo sabe Imana yaraturengeye umwana asohokana telefoni ngiye nsigara ndi gufunga abari imbere yanjye nyine twumva imbwa ziri kuvuga muri hoteli nyine aho tuba cyane ariko ubundi zabaga hasi ariko muri hoteli habagamo imbwa imwe yahitoraguramo ibyo kurya tugize ngo turakata kuri esanseri sabe hari muri covid ikaze umuntu yikubita hasi niba mwegere bakamutinya imbwa ziratwirukankana sinamenye ndiruka nanjye ngiye nikubita hasi nawe mfite imbaraga nyine nikubita hasi mpita mva imyuna marasabwo nka hari umwana yirukira muri esanseri ihita ikinguka yinjikiramo amahirwe twagize imbwa zahise zimanuka ku masikariye ziramubura ariko umva yirukiyemo byara afite bita nka hariya ubwo baje we ajya muri esanseri n'ubundi nahise yikinguza uko idahita yikinga ahubwo yahise yicaramo aratitira nyine avuze induru ngiye nikubise hasi mpita mva imyuna baraza nyine abahinde uko byagenda kose ntago bagukoraho n'icyo gihe kandi abari no muri covid jipone namba irazamuka kuko mfite aka video barabimaye muri kamera ubwo imbwa imwe isubira inyuma iraza ikwereka ko zashakaga gufata Lucky imbwa yasubiye inyuma iraza ibona aho ndyamye
inyine ranyihumuriza irongera isubira inyuma niya ndajya kukomba maraso nari mvuyira isubira inyuma ubwo baraza bamaje murarusimbuka sabe imana yabanye nanjye hari abantu batemera ko imana ibaho batemera kivuga ariko ndi umuhamya wo guhamya ko imana ibaho kandi navuga aho ubwo baraza nyine hari covid ku buryo umuntu none habura n'umunyafrika kanamuhunga ngafite covid sabe agace nari ndimo na gace na hano mu cyaro Bangalore na abanyafrika bahaba nabo namaze umwaka narabona umunyafrika nabonye umunyafrika maze umwaka nabwo nuwari waje kuhakorera gusemurira abakongomani bari barahita agenda ubwaho bo baraje baza kureba ikibaye impamvu imbwa ziri kuvuga cyane urumva ntago batubonye tumanuka ariko imbwa zaravugaga cyane ziyukanga baje basanga ndyamyaho ubwo bahageze santere kifunga ariko rakatarakanda hari buge ngo agende yicaye mari kurira baje barahagira bafata umweyo nyine cyakindi bakoropesha bamanura imyenda nayo nambari yazamutse ariko ikosa ntibanyegereye banga kugukora hari covid banga kunkoraho bahita bamagara imodoka ya covid nyine ngize ubwo bakorara kinye nasohokamo ariko asohokamo arira ahita azanye nurumva n'umwana azarira aranyambika bo bari nyine bari banze kunyambika aranyambika ariko nahise ngira ikibazo cy'umutima mutima uraha usa n'ugira ikibazo imodoka irazi tujyanye kwa muganga aho yivurizaga reka tugaruka ku buzima bwe kugira ngo tumurekure ave mu kiganiro urumva umuntu urwaye ntabwo ari muri leta nziza ku buryo twakucana nawe umwanya turi mu mare ubu ngubu ikibazo asigaranye ni ikihe ubu ngubu ntabwo ndanakoresha kontrole ngo menye uko bihagaze hari mu Buhinde barambwiye ngo genda ngo turabwira mu Rwanda nta kontrole yabayeho sabe sinzi nimba imiti yahawe yaragize ikibazo ku mpyiko cyangwa se ngo agire ikibazo ku mutima nabyo nzi ejo nagiye kwa muganga bisaba mituweli nta bushobozi bwo kwishyura mituweli imyaka ibiri urabizi ntabwo basimba kuriya mwaka nari ndi mu Buhinde ntabwo nari narayishyuye ngomba kwishyura imyaka ibiri ubu ngubu hano mu gutwi rwose pe uko biri ibyo minisante yakoze ibyumva hiri ndayishimiye sabe bakoze ibintu bikomeye umuntu uzira ko nabibona wese arabona ko bakoze ibintu bikomeye ko mbona iri jisho ari kuri byiringira ukuntu cyane iri jisho nyine ribaririra gutya marira abamanuka rimwe na rimwe akambwa ngo riri kumurya hano mu gutwi urabona ko harimo kari akaburo iyo kitakaje nyine ubwako karatakara utubwirwa nuko amaraso ahita amanuka Lucky ngaho genda aho ushaka tusigarane na mama ego gira hino none gira igira hino gutyo gutyo yego mu ncamake mwumvise uko byagenze mu Buhinde harije kirenga umwaka ntabwo byari byoroshye tujye kumva impamvu y'ubu buzima uko byagenze impamvu ya byose ni iyi uvuze ko ayo mazina ngo yituye mu kigo cy'imfubyi ndashaka twumve ubuzima bwawe n'uko byakugendekeye kugeza we narake mugiye mu Buhinde yagenze gute inkuru ubundi yawe inkuru ya mama rakiniye ngewe nabaga kwa Gisimba mvayo njya kuba kwantwa n'ikimisaga nyine kwa Gisimba wahageze gute ubuzima bwawe ni uwe wahageze gute ntabwo nageze bam oya muryango ndabafite wabo wa mama ariko wabo papa barapfuye bapfe 94 muri jenoside yakorewe abatutsi ariko abi wabo wa mama barahari ubwo ni gute wisanze mu kigo cy'ibyo nibonabagamo afite imyaka 5 nyine nabaga mu ngo zitandukanye muri famiye wa wa mama yego rero buriya iri mfubyi ntabwo uhabwa agaciro sabe ahantu hose ndibuka kugira ngo mave banyohereje gusura umuntu wari uri mu bitaro kumugemurira hanyuma ariko umuntu afite ikibazo cy'ubwandu banga kohereza bari hari hari abana bakuru bandi banduta icyo gihe ni muri cyagiye bavuga ngo iyo umuntu afite sida ashobora kwanduza uw'umugezeho cyangwa umukozeho ngenda ngiye kumugemurira ariko urwo rugo nabagamo hari harimo umwana umukobwa ufite undi muntu umutereta ariko umuntu akageza akansanga barafashe n'irembo akaza kansanga ndi umwana
rero nje muri ubo bambira ko nje muri ro umuntu urwaye rafite ikibazo cy'ubwandu ubo banga kohereza yo babandi bakuru basobanukiwe wohereza yo wowe ngewe cyaje abantu bagitanga kato bagitanga kato bavuga ngo umuntu wanduye sida yanduza umukozi cyane bamunena eh bamunena wowe bamukohereza nge nago narabaranderaga nyine narahabaga banyoherezayo ndagenda ngeze kwa muganga nagiye namaguru mva yo bwije hari hehe yarari mu bitaro by'ikibungo ngeze yo nsanga nyine ukuntu yari ameze nyine byari n'ibintu nyine ubona ko biteye ubwoba ariko kuri isi giteye ubwoba Imana igikuraho ndagenda ndamuhanagura ndamwoza bambwira nyine we ambwira uko icyo mukorera ndabikora ndataba nashye ndi mu nzira ngenda nagendaga n'amaguru mpura na wa musore ugiye gushaka umukobwa muri urwo rugo nabagamo hanyuma aramagarika hari ahantu kure kujya n'amaguru hari kure nyine yakoraga kuri depo icuruza amafanta aramamagara arambaze uri wabo warunaka ndamubwira ngo uko mbona uru wa ndabona usa narakubonye ubwangiye rero kubera ubwana no kudasobanukirwa arambaza nyine ambaza nimba hari umuntu ujyuza mu rugo w'umusore kumutereta kandi yari ahari wo muri zo karitsiye ngiyewe nanamuzi tarahari cyane ndabivuga noneho sabe buriya hari ikintu kurererwa hano ni byiza pe abantu barera impfubyi bajye bazifata neza ntago baze ejo nejo bundi ko bizagenda ubwo ndabivuga sinari nsobanukiwe n'ibyo ari byo myaka 6 nago nsobanukiwe ibyo ari byo sabe ndangije nje mubwira wa wundi uza kumutereta ubwo rero wa musore ahita nimba aramuhamagaye simbizi nageze mu rugo nsanga yateje ikibazo nyine babimenye ariko umutereta wundi muri zo karitsiye nge nari muzi n'ubu ndanamuzi ubwo nyimara kubimubwira sabe anyihera fanta amaye fanta nk'umuntu acuzaga kuri depo ndayinywa fanta ndayinywa sabe namaze kuyinywa mubwira nyine byose mubwira ko umuntu ari inshuti ariko nge simenye ibyo ari byo nari umwana pe maze kubimubwira amana indi fanta ya kabiri kandi sabe kunywa fanta muri urwo rugo baziguriraga abakwe bawo no baguriraga fanta nge nari mbonye fanta nibuka kugira ngo fata nayo inkwaga ruko marume w'umusirikare yaje ntabwo ubwo nimwe ariko umve ko ngo yaramaye fata byiri ndangije ndamubwira nyine ko baza ako simenye cyabishakira ndabivuga ngeze mu rugo aho ngaho nabaga barankubise tabe barankubise barankubise koresha gatisho umura babe barankubise bambwira n'ibintu ngiye narinze by'imiryango nyine ibintu by'imiryango urabibona sinarimbiza urumva barankubise gari buke nkajya ku ishuri bakubita abantu batatu bakura n'ubumuga bumfite ubumuga bw'ukuguru n'ukuboko nuko nyine butagaragara umugajwe n'inkoni urani izo ntoki zanjye zose zimeze kimwe oya harimo rumwe ego n'ukugura niko bimeze ubwo barankubise yari ifite kirengera ndihangana numva nararize nyine nk'umwana ariko mwumva n'ubundi sindi bujya kuba kwa mama wacu wundi waderaga najyaga ajyayo nawe yari yaradushakanye turi abana babiri ariko ataratubyaye aho yashatse bakamubwira kuki washakanye abana utaratubwiye ko ufite abana arihangana sabe uwo mubyeyi ndamushima arihangana ababwiza ukuri ko ntibabyumva ariko turahaguma igihe kigeze biba ngombwa ko batujyana mu yindi famiri yari ngewe n'undi mwana w'umuhungu ariko umwana ngo tuvukana n'uwa mama wacu ariko urwo rugo nirwo navuyemo bwa nyuma bankubise bwari buke akajya ku ishuri bo babyuka bazi ko nagiye kuvoma kubwo umuntu ajya kuvoma bugacya akajya ku ishuri
ndabyuka kugenda biranga mfatijeje kandi njya mu rutoki ndaharyama bajya guhinga bazi ko nyine nagiye bazi ko nagiye ku ishuri nagiye kuvoma ndi bujye ku ishuri mfata umwanzuro fati uniforme yanjye n'abakayi ndagenda imodoka twahuye yari pakiye inyanya barandeba basaga hano hose nyine bangu bisobanura ko n'ahantu habaye umukara yego hose babona ari inkoni baranabibona ku maguru hose uwo muntu arafatanyara mu bitaro by'i Rwamagana neza mu bitaro by'i Rwamagana bibamo urwaye inkoni uwo muntu nyine niwe wishyuraga ibitaro arangira agenda abwira umugore we aramusobanurira abo bakoreraga mwe mwapfanaga iki ni muri wende wabona mama Mwenda wana mama hanyuma wa muntu wanjanye w'imodoka akashyira mu bitaro urumva yagombaga kujya kubibwira urugo rwe umudamu waraza abaje kuza nyine sinzi uko byagenda gusa agenda azanza mukaga mbona bahari maze koroherwa bahora kwa muganga ibice by'ingo ngire biroroherwa hanyuma asigaye ikibazo cy'umutwe barambira ngo indera niho badufasha banjyana mu bitaro by'indera indera barafasha ndashimira abaganga bo mu bitaro by'indera bankurikiranye igihe kinini igihe kiragera bankuramo banjyana kwa Gisimba numva ndabo ni numva ngo uva indera bahise bakujyana kwa Gisimba mu kigo cy'indera kwa Gisimba kuko sinari mfite aho kuba eze kwa Gisimba ndahaba igihe kinini ndaniga nyuma rero kubera abandi bana hari n'abandi bana twiganaga babaga kwa twari Kimisagara mbonereho nshimire Gisimba mbonereho nshimira twari wa Kimisagara ufite aruferina yari afite aruferina bandi muhe umugisha kandi Imana irengere Gisimba hari mu bitaro mu Buhinde Imana imurengere nawe agarukana amashimwe ego ari mu bitaro mu Buhinde nawe ubwo maba gutyo ngera igihe kumwe bano bantu bakora kuri airport baba bafitanye nk'abazungu baza bakamenyana rero umuhungu akajyazana akajyaza azanye nabo bantu bavuye hanze mu bigo by'ipfubye baje kubasura yego arahangonda nyine nk'umwana ariko apana by'urukundo nari umwana ageze muri 13 arangunda bakajya bahamagara bakamuma bakwatwara Kimisagara ubwo igihe kimwe nagiye ku ishuri nigaga siramike Rwamagana ngo nagomba kumunyira hi Remera aho yabagari akama amafaranga cyangwa se nyine nk'umubyeyi nk'uko nawe uri hirira umubyeyi cyangwa uri hirira umwana cyangwa umwitaho aguca akakuvugisha ubwo ngubwo njya kumureba nahamagaye ku muhanda kumugera ku muhanda ugafata bya telefone zabaga ku muhanda za telefone ugashyiramo nimero arambwira aho musanga ndagenda arangije amfata ku ngufu icyo gihe yego kumfata nago yamfashe ibyo guhata yarambwiye yanganirije ngo ibintu bijyanye no guca imyeyo ntabyo urabona mu kigo ntago abana baba babizi muri aruferina ntabyo nari nkora abaganiye nta yibwo ntago bari barabinganije naho ngaho nabaga mbere muri iyo miryango ntago bigeze babinganiriza pe nta nibyo narinza ahubwo najya nkabyumva abanyeshuri babivuga ku ishuri nkumva ari nk'uburaya noneho rero we abuza kumbwira kuko hari umuntu mukuru umwubaha nk'umuntu mukuru aza kumbwira ko nyine agiye kuncira imye yarangije nyine arabikora ambwira ko bashyiraho n'agapipi uwo mugabo yari umusore icyo gihe ubwo ngubwo ndagenda hashize iminsi ibiri nyine amita icyenda yanjya ku ishuri inda iba aho ngaho irakura sinabimenya ariko ku kigo akageza akajya yaravuganye no ku kigo kumwe bahamagara umubyeyi bino bintu by'abavuga ngo umuntu akavuga ngo nishinge uriya mwana ngo nzamwitaho kuri nimba hari ababikora bajya bikorana umutima bintu byo kwishingira umwana hari abamwishingira afite ibindi bamushakaho rero akajya yanyishyurira kuri kantine ibyo kurya nk'amata
nkajyamo asigara nimero nkajyamo hamagara nkamubwira ariko nkamubwira abona donc akagurira bonoma nko kuri kantine yes nk'umubyeyi nyine rero igihe kimwe urumva twigaga twitandiye induko byagenda kose nagigaragara ifite amezi ane gutyo irengeje atatu nyine mva byarahindutse ibyo kurya bikanga ibintu byinshi nyine ngiye kunywa amata handi kuri kantine nduka amata kandi nta muntu uruka amata ndutse amata baramuhamagara baramubwira babimubwiye nyine ababwira ariko ngomba guta ariko bari bazi ko ari igifu ndwaye ndatanashye we yohereza itike ndaza ngeze mu giporoso muri gare aza kumfata yabaga ari mu giporoso ubwo ngubwo ndagenda ntabwo ngeze ngeza mu rugo yanjyanye kwa muganga ajya kumpimisha inda ariko no kumpimisha inda ntabwo yampimishije iburyo njyewe nyine mbimenye sabe bakinze toilette maze kuyikinga barambwira nyine nshatse kunyara ko nashaka kunyara toilette barayifunga barangwa ninyare mu kadobo nyine kari karaho barangije barapima we ahita abona ko ntwite niyo nabimbwira ahubwo ahita ahindura isura ararakara bampima amaraso bambwira ko bari kumpima igifu ubwo nyine abamenye ko ntwite nta kindi yakoze yageze mu rugo nyine ahita mviyora noneho biri seriye ntwite ahita nkura mu Rwanda aranjyana irangira yakoraga iki yakoraga i Kanombe yakoraga i Kanombe sabe abaho nyine aranjyana ajya kumisha ariko biranga biramenyekana ko bari barambuze kandi hariyo utwaye inda nusubirayo yari kujyana mu kihe gihugu anjyana Uganda arongera arangarura byakomeye nyine bamuhamagara ubwo we muri uwo ruferina ku ishuri oya ntago nagombaga gusubira se watwite ugasubirayo dopasi wiyirukana cyane nihe bamuhamagaraga bamubwira ko bagushaka nyine baramuhamagaraga ma Ferena agakupa telefone ahindura na nimero arangije we bwite aragenda ajyana iyo ngeze za Uganda arubyara ngo nta n'ibyangombwa ubwo ahita hari mama wabaga i Rwamagana n'umushuti we kandi nawe ari mbega ari nk'umuvandimwe wanjye anyoherezayo nyoherejeyo abantu bangira inama nyine yo kuvuga ikibazo mfite yenda kivuga utarabyara uhana ni ntwite ubwo ngamba ngaruka i Kigali nje kumureba ngansubize mu kigo nyine biranga si yansubizayo arambwira ati ntabwo wajyayo utwite bo bashaka ku buryo bakuramo inda biranga bayikuyemo pe inshuro irenze imwe n'inshuro zirenze eshatu biranga n'ibinini bakajya babima ngo ni iby'igifu abyumva we n'uwo mudamu kugeza nihisaba uwo mudamu anyishyuza 30,000 yishyuraga iyo miti yari yigifuza cyangwa yari iyo gukuramo inda ngiye ntabwo nari mbizi yego mbaho ngaruka i Kigali ku muvandimwe w'uwo mudamu yabaga i Remera hanyuma bano bantu b'abanyabuzima hari umuntu ushinzwe iby'ubuzima umujyanama w'ubuzima baramuhamagara nyine bamuzana muri urwo rugo bamubwira ikibazo mfite yaratuye mu giporoso mu Kibonke araza n'uwo muntu yari nk'umuvandimwe uwo nguwo wabikoze ahita we nta kindi yakoze se ahamagara mushiki we araza maje kuza arandeba se ufite imyaka ingahe ndayimubwira araceceka kuko nari nanarwaye baragenda banzanira ibinini ndabinywa sabe ndabinywa bya malariya ubwo muri rwa rugo babonye ko nta kintu babikozeho namushikiye nta kintu abikozeho bahise bambwira baramitike mu gitondo njya Seyidi nyine ndagenda mvuga ikibazo mfite Seyidi baranyakiriye sabe bakurikirana ikibazo cyanjye bakurikirana ikibazo cyanjye mpaka
bo bikora nyine akazi kabo bashaka nabantu babyemeza nyine ko bambonye ko ajyaga nzaniwe kanyingirana mu nzu kujya batambona abaga nambaye uniform anje ubwo giye kumva numva ngo bamufunze baramufunga pe baranamukatira n'imyaka ahubwo njyewe habaye ikosa ryakosa ry'abakobwa tutaryabana nyine tudatekereza banegeka kwandika impapuro sabe ndazandika nyine ari impapuro bagutegeka ndazandika baransinyisha zose ndazifite tuzazikwereka impapuro ziki nyine ari impapuro sinye usaba ko ku muntu uri muri gereza za nkanjye ndi mpfubye sinayifite kirengerwa ntagomba kubyandika mu iletere igaragaza kibazo mfite simfite ubushobozi bwo kurera no kubyara simfite naho kuba simfite naho kugana ntwite ubwo ndazandika ndazohereza ariko ubwo ibyo nabifashwagamo nande na mushiki we kuko mushiki we yumvaga yabonaga ko nakundi kundi biri bugende agomba kunyegera akamba hafi shabe mushiki we bahane zamuha umugisha yarambabaje neza anse n'umwavoka yabansezeranya ko uko byagenda kose navamo azaza akita akanyitaho ubwo icyo gihe biba biri kugenda nyine iminsi igenda ndagenda njya kwa mushikiwe narindiyo mbayo tuye mu giporoso mbayo mushikiwe ndumva yambyutsaga mitondo tukajya nge sinarinzi naho nge naho ngana akanegeka ibyo nandika ibyo nsaba ibyo mvuga we yarabize n'umwavoka we ubwo igihe cyo kujyana za mapuro mu rukiko ndazijyana turazijyana ngiye na mushikiwe turi babiri n'umwavoka mbwe kubona kuri famiye wa muhungu mapuro nyine barazakira araburana bwa nyuma Nyamirambo baramukatira ariko igihe cyo kuburana bamukatira nari na kwa mushikiwe ntageze kwa kane sabe abantu batagira ubumuntu njya kunda nge sinarinzi karinda bahamagaje nimba ari nyirasenge nguve Tanzania higiye ku rusuma araza akajya nkora ibintu kukunda sabe simenye ibyo ari byo ndikunda sinabimenya kwa gatanu ndikunda kwa gatandatu mba mu nzu turi kumwe nabo ariko babibona bo nk'abantu bakuru ko ari umubyeyi ufite abana bane kuko umwana we mukuru ngira ngo turangana sabetu nkagira ngo nkagine umwumva umuntu uko bimeze sinari nzi byo ngasohoka nkajya muri toilette nkagaruka baza kumbwira ngo sinongere kujya muri toilette kugira nyine wenda kubona indi kunda ndangije nkajya njya aho hafi nyine ariko akaba mu rugo rwabo narugezemo hari umwana yari umubeka mwite nk'umwana ko ari mukuru yari mukuru umwana w'umukobwa wabaga ari umukozi wawe witwa Ngabire narahageze abona aranzi ndi umwana naho uwo mwana w'umukobwa witwaga Ngabire wakoraga we yewe muri famiye wabo wa mama papa we na mama we bari barapfuye muri Jenoside yakorewe Abatutsi 1994 baramutemye kino gice iyi mitsi hano barayitemye uwo mwana w'umukobwa wahakoraga muri urwo rugo ari umukozi baramutemye iki gice agira ikibazo mu bwonko ariko ari uwo muri bene wabo ni wabo wa mama ahakora muri urwo rugo yandeba akabona aranzi ariko ameze nk'umuntu ufite nyine ubumuga kubera icyo kibazo yahuye nacyo Ngabire ahari Imana imuha umugisha sabe yarandenge arengera n'umwana wanjye akandeba akabona aranzi kwa kumva nari umwana anzi kera nyiri umwana nyifite ya myaka 5-4 noro wibuke ko nabaga i Kigali mba muri icyo kigo atanzi ntabwo yambonaga ari yarambuze nanjye namurihangabona ndamuzi ariko nkabona yarabyibushye abaye munini n'ibintu akora n'ibihura kacyage nyiri umwana ntabwo narebaga ibyo akora kwa cya kibazo afite cyo mu mutwe ikabona ko akora ibintu nyine bidahura ariko akora akazi ko mu rugo banamuhemba 2400 urabyara ndabyara
nuwo mwabyaranye baramufunga. Ahubwo icyo gihe nagiye kunda kwa kane kwa gatanu kwa gatanu kwa gatatu ku cyumweru banga kunyara kwa muganga sabe barabyanga bakavuga ngo iyo miti bari bashyizeho yari yo kugira ngo bazinge inda nivuke ibiretse kuvuka ubwo kuwa mbere umunsi wo kuburana kwiwe nibwo noneho nabyutse byanze ariko hari hari umugabo muri urugo rwe hari impfura abantu bafite ubupfura arababwira ati ariko nubwo naba muri urugo we yabaga mu kazi akaza mu gitondo namenye ibyahiriwe n'ibyaharaye ntabyo azi ubwo ahubwo atari kuri umwana arikunda arabyanga ubwo igihe cyo kujya tugiye mu rukiko Nyamirambo tugenda bafata imodoka turagenda tugezeyo ndashimira abavoka bakoraga icyo gihe mu rukiko Nyamirambo sabe barambwiye ubwo uwo mushiki yarambwiraga ngo ngibyo ngo wowe ngo wisaze uvuge ko uri kubabara ahantu hose ngo kandi uri no kunda kugira ngo bamurekure abavuka baba barambwa n'abantu bari abadamu baho barambwa ati uko byagenda kose nimba uri kunda turafata imodoka tujyane kwa muganga ugiye kubyara hano turahamagara abaganga bagufashe hano ibyo byose tubihura nabyo undi akabyanga umushiki akanga ko tujya kwa muganga ubwo turabura baraburana ngiye nicaye hariya hanze mana igira neza araburana nyine baramukatira imyaka ingahe imyaka itanu hanyuma habaho n'ubujururuzi ko bujurire bubaho na za mpapuro nge nzanandi ngomba kwandika zimusabira n'ibiki byose uwo munsi ku wa mbere barusoje nyine imodoka nshimira leta y'u Rwanda sabe kwirikirana umuntu wayo mpaka imodoka yo mu rukiko injyana kubyara babwiye ati muze tugende nyine nabo bose turajyana y'Inyamirambo turagenda tugeze sehashika bambonye tisi uyu mwana nuwa seyidi umujyane seyidi umva ko nari umwana umujyane ku muhima ubwo tusohoka mu bitaro sehashika tujya ku muhima tugeze ku muhima hari yateye umwana tisi uyu mwana simbona ubwo ari niwo mu rukiko umujyane Kacyiru tugeze Kacyiru nyine bahise batujyana Kacyiru banjyana Kacyiru saa kumi n'ebyiri n'igice ku itariki cumi n'eshatu z'ukwa gatandatu ndabyara urumva tuvuye mu rukiko sabe ibintu bankorera byankorera guhumva bo bari bari mu gahinda k'umuhungu wabo numva ibyo bagomba kunkorera uko bingana ni byinshi mbonereho no gushimira umuntu warwaje ndi ku kirire Kacyiru ndi nabyaye ari nawe wamfuriraga kuko mushiki yangaga kumfurira bazana umumama wari ufite ubumuga bw'ukuguru nawe ngo yagiriye niba baramutanye muri Jenoside sinzi ariko icyo nzi cyo nuko afite ubumuga yajyaga abinganirizaho nanabona n'iki kiganiro naramuhize naramubuze uwo mumama kandi niyo mbajije uwo mushiki we aranuka mubazije nyine uwo mudamu wandwajije ambwira nabi umama nyine bazana umuntu akajya ndwaza umwana baho sabe aba bantu batagira umutima urumva nabyaye umuhungu wari ukuntu bashyira iminja gutya ku ruhande nabyaye umuhungu arangije kuri telefone ari twari telefone twa MTN tuba akantu k'umuhondo ahamagara na bene wabo aravuga ngo uwo muhungu azabazengereza igihe babwira umubyeyi ngo yonse umwana urumva ntabwo babwira ngiye kuko mba ndyamye hariya ngo umuhereze umwana mwonse waragenda atera undi mwana w'undi muntu ariko ndi kubireba atera kandi kana k'undi muntu k'agakobwa arakazana aramuhinduranya aramumereza nanga kumwonsa ariko nari umwana mfite nubwo ambona yanankubita uwo mudamu aramuhinduranya aramumereza ndabyanga wa wundi nyiri wa wundi yaravuye nyine kubyara ananiwe asi nyine yaguye agacu we azana wandi w'umukobwa mushyira iruhande ngo nimwonse ndamwanga umuganga baraje nshimira polisi y'u Rwanda hiri yumve ko sabe sinzi uko byakunda ngo nzaho umupolisi abapolisi ba Kacyiru
bamaze kumenya iyo gahunda zose ko zimeze baraje nyine bakajya baba bari hafi yacu gutyo hafi yacu ibyo akora byose bakabibona ibyo avuga kuri telefone byose bakabyumva umudamu itwaganga birarambye ati humura umupolisi humura turahari nta kintu kiri buve mu rugo kize hano ubwo bamaga ibyabo nyine byabo bakabishyira kuri fagitire izishyurwa yo kwa muganga uwo mudamu sabe musabira umugisha ngo tujye dusabira umugisha buri muntu wese sabe uzi umuntu utunyukaga umwana utari we ngo umwonse icyo gihe ntago nabikururaga kuko nari umwana ariko ubu ndabikurura ubwo nyine tuva mu bitaro turataha tumaze twanatinze ubwo yagiye kubaye kuba baga muri oruferin nagiyeyo muri oruferin mba polisi yatujyanye tujyana iyo mu rugo barabwira ati mugomba kwita kuri uyu mwana tujyayo tugezeyo sabe tugeze mu rugo rwabo ntago rwari urugo rutifashije rwari urugo rufite ibiryo nyine hari n'ibiryo ariko wibuka ko nasize wa mukobwa witwa Ngabire muri famiye iwacu nahasanze nabizi ngabona ndamuzi nawe akabona aranze ariko akayoberwa ahanze kubera na cya kibazo yari afite ubwo tugeze umva twagezeyo namaze iminsi itandatu mu bitaro bakanga kwishyura ibitaro ugeze nyine leta ibaha nyine fagitire barishyura turataha babategeka ko banjyana mu rugo aho babaga njyayo sabe maze kugerayo icyo gihe umunsi umwe wa mbere nyine narariye ndananywa imiryango yabimaze guterana sinzi nyine nabaga ndi mu cyumba ryamanye n'umwana umunsi wa mbere narariye kuva ku itariki ya 18 banyima ibiryo nabyaye no ku bukebwa barabinyima nshima Imana ko yabanye nanjye icyo gihe inzara yenda kunyica na wa mukozi baramubujije ariko wa mukozi akibuka akabona ko ari ahantu nzi ariko atabinganirizaho cyangwa nanyegera mbaza ninya kugira icyambaza ubwo ndibuka nazibyutse mu gitondo ndi gutitira amaguru sabe ndagenda hari imiryango imeze gutya imbere hari undi muryango birebana ninjiramo nka saa tatu mbona igikombe ku meza nshimira uwo mumama wo muri urwo rugo imbere yaho igikombe ku meza kirimo igikoma sabe haguyemo ikijumba ariko ngiye nyiterura nyine nzi ko ari icyaho mu gitondo ari cya mu gitondo ndangije ndakinywa ngize amahirwe nsangamo ikijumba nacyo ndakirya cyarayemo ari umwana wagitayemo uwo mama baraje aramvugisha arambwira ngo ibibazo byawe turabizi ngo turabizi rwose ngo turabizi uko ubayeho muri kiriya cyumba aho uri bagushyize uwo mama arambwira ati rero nagufasha wakemera kuza kuba hano ntibyakunda ahubwo wava hano ngakurangira ngakwereka umuntu ugiye ukwakira n'uruhinja rwawe uwo mama ariko bakaba badahuza nyine nabo si byandebaga sinari nanabizi aravuga ati ndetse no gusohokamo hano usohoke ndashyiraho ridu dusohoka wihuta ngo icyo gikoma amaje kukinywa ndasohoka iminsi itatu sabe banze kungaburira nabyaye inzara iraryana zibategetse iki nyine kunyitaho nyine nk'umubyeyi kwa ko mvuye kwa muganga ubwo buzima waje kubuvamo ryari rero naje ubwo naje uwo mukobwa yahabaga yamaze kubona ukuntu babigenza akajya ashyirira ibiryo muri shitingi y'ahantu bogeraga ashyira mu gashashi k'umukara abaga badushaje tw'umukara akagenda akabishyiramo sabe akabishyira muri ako gashashi k'umukara ariko afite ikibazo nyine noneho haza ndabyibuka haje umukobwa w'inzobe nziza cyane aza muri urwo rugo aza yirukanka afite icupa ukoresha agatisha sabe afite icupa rumba
y'inzoga ariko ubona ko yasinze ngiye nayo ndi mu cyumba ryamye n'umwana araza bajya muri salo baganira ibintu nyine bitari byiza by'uburyo bakica umwana afite n'urushinge rurimo n'amazi ngo n'imiti bari bagiye gukora kubukora ngo badutere umwana nyine umva bari babajwe n'umuhungu wabo arangije uwo mukobwa araza nza hejuru ryamye kuko n'umwana atinya kumuha ibere ndyamye ariko ndyamye ibere ryagiye mu maso y'umwana no mufuka arangije tabanga ko nubundi uyu ngo yazamwica ngo reba baraza nyine barareba bambwira nyine uko umubyeyi abigenze yaryamanye n'umwana ubwo wa mukobwa ari yasinze akajya mbwira ngo umwana ngo ngiye ngundi ngo iki cyana bivuye bicaye muri sala ngo banakica n'ubuyobozi bwabura nabimenya maze n'ubuyobozi bwarabimenye baho ngaho wa mukozi noneho aza aho nari ndyamye habaga idirishya ku buryo hagaramo gutya akajya andeba ambwira nyine nkumva nandeba angije araza arahamagara ngo ko kobwa ngo hehe una akazi kawe ngo umwana wawe bagiye kumwica bwo kwitaga kobwa uwo nyine yaranzi uwo mukozi yaranzi kera mu ntara aho yabaga muri famiye za Rwamagana arangije aravuga ngo ko kobwa afuka se umuntu umpamagaye kobwa cyo cyose nubwo mba mbona nkabona gutya muzi aranzi pe ndahenda mureba nditaba ngo uryamye aho ngaho umwana we bagiye kumwica ngo nawe uraho ngaho ngo nakazi kawe ndahaguruka ndeba mu idirishya ahita ambwira ngo bagiye kumwica ariko uwo mukobwa akabona nyine atameze neza noneho ndicara ahita yinjira muri salo arababwiye ngo uramwana wakobwa ni mu mwica ngo ngenda bivuga ubwo nanjye mba ndumvishe nyine ko biri seri bicaye muri salo biri seriye ndangije ikintu nakoze narabyutse nyine ndicara ndategereza nyine kiri bube birarangira baragenda sabe nshonje banyimye ibiryo no wa mukozi kwako we yaryaga buriya hari abantu batarya ibiryo bimwe n'abakozi umukozi arya ibyaraye cyangwa ibiryo bibi bindi yatetse we yaryaga akawunga umukozi wabo witwa Ngabire yaryaga akawunga n'ibishyimbo ariko bakabatekera ibindi nyine byiza ubwo ndangije we aranya akajya afata ishashi kagashashi k'umukara agashyiramo ibiryo akabijyana muri ya shitingi bogeragamo none abishyizemo nsohoka ngiye kurya nsohoka ngiye hanze kandi bari barambujije kujya hanze muri urwo rugo badashaka ko njya hanze nsohoka nyenyeye mu akantu mabere ngiye kurya bya biryo yabimbwiye ko birimo ngezeyo ndarya ngiye kumva numva avugije induru ndasohoka mva muri ya dushe nyine n'ibiryo mbifite urumva naje n'igihunga kandi nari nzi biri kubera mu nzu ibyo bahora bakora nsohokana n'ibiryo mu ntoki mbageraho muri salo ahita mwanya uwo mudamu ahita ngo uvuye he ngo twakuje gusohoka nabamvuye koga umuntu uvuye koga wozeye ko n'amazi ngo ubonawe wa mukobwa kubera cya kibazo afite kudasobanukirwa afite ubwaba umuga ahita avuga ngo do ngo sinakuje kujya urya bakureba wakavugisha ukuri ariko kuvugisha ukuri ni cya kibazo afite ngo do ngo ntabwo nzongera kukubikira ibiryo muri dushe nibyo jambo yahise amubwira sinzongera kukubikira ibiryo muri dushe ngo sinavuga ngo ujye urya ugumeyo hanyuma nze kubikurayo nyuma ngo none uzanye ibiryo urumva twahise twirega nyine tuba tubishyize hanze ikintu cyabaye baramukubise bamukubise ko na cya kibazo afite cy'ubumuga ahita avuga we nyine ahita avuga ngerega ngo ukobwa ndamuzi ngo ngiyeyo ndebyo ngo mbonamuzi ngaha naha arahavuga hanze bahita babona ibintu byose bankoreraga n'ibyo bakoraga ku ruhande rwabo bari kumwe aho ngange ndi mu cyumba handi bansize batabona nyine ko abizi uwo ngonga birafite ubumuga baramugukubitiye sabe baramugukubitiye yarabyibushye ibi byose biratetema bahita bamuhemba 4,000 byiwe arataha agenda yicara mu muhanda aramwanga ngo ndagutegereza ngo tujyane ngo nawe bazakwica warahagumye se narahagumye tuvuye muri urwo rugo ubwo buzima buvuye muryari namazeyo hafi mu kwezi mu rugo rwabo
uhava ryari ariko nahavuye nyumva kwa muganga nkagerayo navuye maze iminsi 6 ndagenda njya kubirwamagana kuri wa mama wundi njya kubirwamagana kuri wa mama wa muhungu wabo yamaye ngajyana giye kuba ndi kumwe nawe njya kubayo ariko ngenda umwana batamwise zina nibyo gukingiza sinari mbizi sabe sinari nzi ko aba gukingiza ndagenda njyana n'umwana hanyuma nagiye natashye ari kwa mbere bambwira abandi nyine babyeyi bambwira ko habaho gukingiza habaho n'amazina y'umwana ibintu byose mamagara wa mama ndamubwira se mameri uyu ko nzajya gukingiza nzavuga he mazina namuhamagaye ugambira arankupa mamagara ubwa kabiri aritaba ahita ambwira ngo hari ikintu wibagiriwe hano kuhamagara ndamubwira oya bambwiye ko ngo habaho gukingiza kandi kwa gatanu nzajya gukingiza umwana none mwambwiye nzamwita ngo uki amazina nayahe nzitwaza iki nanjye arambwira ikintu yansuje arambwiye ngo uzajye kureba arayira ngo dizine fungo ayita umwana amazina agufashe no gukingiza ikintu nakoze urumva n'abandi bantu baba bakubwira nyine ku ruhande ibyo ukora mamagara umwavoka kuko umwavoka yanyizezaga ko iwe yanegekaga ibyo nkora cyagiye yarafunze akanyizeza ko ari kumfasha simenye ko we ari gufasha uri muri gereza ngavemo kandi akanyereka ko ari umubyeyi afite ubumuntu none ndamuhamagara umva ko nari umwana nazi nibyo ndimo ndamubwira ngo nzakingiza umwana kwa gatatu mumbwira izina nzamwita ndabimubwira njyewe mbwira umwavoka haje arambwira ngo ariko disi ngo harya je ya ufite imyaka ingahe ndayimubwira ahita ijama nsubije nsubije ngo koko kuri umwana koko nemeye ko nange uri umwana umwavoka niko yansubije aje amwaho ndaje ndaguhamagara maze kuvugana na mushiki w'umugabo wawe ubwo nimba baravuganye sinzi uko byagenze arampamagara arambwira ngo uzafate ka gapapuro baguhaye kwa muganga ka soruti kaba kariho amazina nyine y'umubyeyi w'umupapa ngo ariyo ugenda uvuge ugiye gukingiza sinanyurwa ndavuga se ariko urumva kutanyurwa ntago ari ubwenge bwanjye ahubwo ni ku ruhande abandi bantu bambwiraga ndangije ikintu nakoze kwa gatanu ndongera mugara wa mama ndayimubwira aramwanga ngo ariko hari ikintu wibagiriwe hano papa mwana we ntago uzahari wagiyeyo ahari ukaza mubwira none abandi bamwatire kugira ngo uje nayo bisaba igipapuro cyo gusura sabe sinari nzi ibyo ndimo n'ubuzima bwo hanze se ni imbuzi nabaga muri alfena sinari nzi ubuzima bwo hanze ubwo musaba itike aranjansubira ngo itike se yo kujya he ambwira nyine kumwe umuntu abwira ngo yo kuzura runaka binaga ahubwo yari bene wabo isi numva nyine birimo uburakari kandi cyagiye twandika za mapuro byabaga birimo urukundo nyine mbona nyine ko yahindutse ndangije kwa gatanu umunsi wo kugira ibiki wo kujya gukingiza ahubwo si Kigali ngeze i Kigali ndakomeza ndenye dizinefu nari mazi kubera ko twebwe twabaga muri Alferena tukajya tuza gufata inkwi hari dizinefu hari munsi ya downtown habaga inkwi twajyanaga kwa twari muri Alferena nari mazi ndagenda umunsi wo gusura umwana nari muhetse mu ngutse bari baramaye umama w'i Kigali nyine wari uzi iby'abasirimu yaramaye akantu bahikamo gutya ukuntu nanganaga nari muto cyane sabe noneho mushyiramo kandi karagahinja kagwamo nyine gutya ndenza agashuka ndenza n'akandi kantu ko kwifubika urumva umuntu wandi bagabonaga ko nwita ahubwo nabona umwana Imana izarinda umuntu sabe yitwa Burame koko ni Burame ubwo dizinefu sinari nzi ko kwinjira babanza bagacamo hahandi imodoka ibici ibirinjiye magaze nka harambone mbonye imodoka yinjiye nange mpita ninjira kuri ya modoka cyacyuma barakirekura twungu haje iterambere bakanda kikagenda kikanagaruka icyo gihe bakizamuzaga intoki gutyo ubwo barakirekura bakirekuye cyacyuma gikubita ku mwana mu mugongo bo nyine bahita basohokamo baza birukanka baza kureba ati mada uratwite
ubundi babonaga ko nwite kwa ko nini nifubitse n'umwana arimo banyicaza ari aba mamazi umwana ni yarize umwana windushya bari windushye Sabe umwana nyine bwo kari kaguyemo muri kakana umuhetsemo mbabwira ko nje kureba umuntu runaka atariko ne wagutenda tigo ndagenda barande kurumva bagomba kundeka ko hari habayeho nicyo kibazo nta no kumbaza ibyangombwa ngiki ndagenda ngeze yo aho yarafungiye nyine abandi bakagira ngo ndatwite kandi we yarabizi ko nabyaye baramuhamagaza araza hanjira amazo mwese nago wabyaye umwana ni yarize ahubwo yagumyemo no gupfa ari bupfiremo simbimenye nese nabwiye ko wabyaye ndamubwira narabyaye ngo umwana sari mukuramo nyina namubora baramuterura akundi nyine umuntu aramuri barangije amafaranga yari afite nyine mubwira byose ibibazo byanjye nzaga ntanga no gutana nga gutanya nshaka kugumayo abacungagereza baramfata neza ngo yemuhaya amazina se yambwiye nyine amazina arambwa ngo yambwira amazina ndi bumwite wenda kugira ngo tuze kubyoroshya abantu bumve n'ukuntu wadurutse Kigali ukaza kurwaza ukajya mu Buhinde n'iryari none waje gutura Kigali cyangwa gushakira ubuzima Kigali nagiye mbirwamagana ndi kodeshereza ubuzima burakomeza ngira amahirwe nzi Kigali nshaka akazi ndakora umwana ariko kugira ngo nakazi urabizi ko ufite urunje umwana utabona akazi nagiye mu mama nyine akajya mu ndirero mama w'irwamagana kajya mundira wowe uri hano Kigali ndi rwamagana ndakora ngira amahirwe mbana kandi kazi Kigali sabe kwaka kazi shamana uzu kujya kwaka kazi ugahura nibindi bigeragezo byongera mu byo ufite ndakora ngira amahirwe neri imbere shamana sabe ndakora umugisha uraza nshingane business ndakora nshingane iduka narakoraga mpana wanjye ndamuzana turabana turagumana nyine nibwo wabaga Kabeza Kabeza hanyuma nagiye mu kazi nacuzaga imyenda rakia n'iryari yarwaye byaje gute hari wageze uvuga ko ngo atashye mu rugusanga yirumye mu itama bikura gutyo biza kuvamo kanseri byagenze gute Sabe na vemo kobwa wari hashaka ubuzima Kigali yarahuye n'ibibazo nko wagiye bivuga byo ntibyoroshye ntibyoroshye nubwo haraho biba mu miryango ntibabivuga ariko ntabwo byoroshye ariko ugera gihe ubona ubuzima ubona base y'ubuzima umwana w'imfubyi wakuriye mu bigo bitandukanye utangira kubona ubuzima ni ryari raki yarwaye navuye ku kazi 2017 ngeze mu rugo mu kwezi kwa munani tsanga yari inyama yirumye ahita mbwira ngo tantine yamaye inyama ngo none nirumye tsanga ya nyama yishyize nka hariya ku ruhande yanze no kuyimara arayinyereka ndabireba ariko mbona ni ibintu bisanzwe umwana abaho mbona ni ibintu bisanzwe ajya ku ishuri ageze ku ishuri aza kubyimba iyo akayonza aza kubyimba akomeza akabyimba handi imbere umwana mukuru anangira kumuvuza Rwamagana ndamuzamukana muvuza Kigali ngeri Kanombe habaga mu Dr. Amori arasuzuma ariko bakambwira ngo nakandi gapipi kagiye kumera mu itama nibabona indwara nta kindi kibazo kinda yari afite byanamufasha kuza yiga ageze mu wa kabiri muri primaire igihembwe cya mbere ubwo umwana ndavuza mbona randevuza i Kanombe ziri kuba ndende mita nshaka uburyo mvuza ikigali nyine mita mujyana iremera banyohereza kibagabaga banyohereza sehashika nabo baragerageza ariko nkaba nayo ifite n'indi randevu i Kanombe baragerageza bamuza n'umuganga nyine w'igice cyano cyeje umworere turabonana arareba umwana arambwira ati se ko nta aka kantu karagaragara ariko nubwo kagaragara umwana uko umureba guke nta kibazo afite nta muriro ntake ubwo naye ndi Kanombe birageze baramamagara i Kanombe barasuzuma bahura indwara se hashik ubwo gusuzuma ibyo byose Sabe nago nabaga mubitse nabaga yabaga ari mu bitaro yabaga ari mu rugo utagikora nagikora nicaye
ariko uko byagenda kose iyo umuntu arwajije abantu barabizi indwara nk'iriya ahantu hose sabe aho bakorangira hose urahajya ubwo najyaga he hose nkamujyana yo randevu muri ya minsi yarandevu nyeje randevu kwa muganga nkabandi kumujyana handi hantu hose nshima Imana ko yabanye nanjye ikamubwenge bwo gutekereza nyuma ariko bigeze ku munota wa nyuma ikanombe basuzumye baburi indwara sashika baburi indwara ndibuka bigeze mu 2018 kwa rugaje nkujyanayo aramusengera mwara ndamutana tangira ko mwana angarwaye indwara ikomeye nibambira ariko yariyo uko zarandevuza kwa muganga urabizi zimara amezi na amezi dakomeza ndavuza ngera mu njyana CHK sabe noneho bigeze kure cyo gye nibwo abantu bose bajyaga baza no kumusura mu rugo ariko kigera hano byaratangiye no gusohoka mu kanwa eh byasohokaga mu kanwa batarabona indwara bakambwa ngo jyana umwana mu rugo ngo tuzaguhamagara ubwo ngiyewe nk'umuntu ndavuga uyu mwana ntago najya kumwicaza mu rugo reka bamushyire mu mushyire mu bitaro mbega narasabaga bamushyira mu bitaro ariko bakataho akanyama kabye usi nyine umubiri wabye usohojyana hanze kugira barebe indwara arwaye bambwira ko musubiza mu rugo ndabwiye umwana si musubiza mu rugo mu mushyira mu bitaro nibura n'umurira sigagira mujye mubasha kugabanya barabyanga mbwira ngo n'ubishyira mu bitaro urajye wigurira imiti hanze kuko ntago turamenye cyo umwana arwaye sabe bamushyize mu bitaro mbonereho nshimira directeur w'ibitaro bya CHK yanyicajije aranganiriza nk'umuntu mukuru ambwira uko abibona nyine sabe naguraga imiti 2019 ubwo byabiri kugera naguraga imiti ku mafaranga ntago kwa muganga bamaga imiti naho nagara ordinasi mu muhanda abantu benshi barabiza kagera imiti aho nyibura ura farumasi ziremera laki farumasi baranzi laki farumasi bakajya mu gato se urwaje umuntu mukuru n'umwana base ntago bajya bakugabanyiriza imiti ukayifata mu bitaro wapi bamuteraga imiti nge naguze cima Imana ko iyo miti bamuteraga yaje kugeza igikaje igenda ihungura za nyama zo mu kanwa zigatakara igisubizo kiza kigaragaza karwaye kanseri ubwo business wakoraga yarahagaze eh yarahagaze wabagaho gute kigarize yarahagaze ni nukuri pe nabagira neza banungaga badusuraga mu bitaro bakanunga ubwo mba mu bitaro ndagitere bitaro bya CHK mushimira hari yumve ko hari umubyeyi umushimira yicajije akaganiriza kandi ibintu bya nyabyo ambwira yuko nabusho ari kubona nashobora kubona ubushobozi bwo kujya ngura imiti hanze batwohereza ibutaro nkareba kujya ibutaro nkareba mu rugo ni Kigali njyenyine uwo mama ajyana nawe mama twabaga turi kumwe mu bitaro mana impu umugisha ajyana nawe ibutaro ndagenda mbasangayo twamaze sashika twamaze amezi ane ibutaro tumara amezi atatu turagaruka i Kigali tugaruka nyine tubona ko umwana yakize batugura ko bimeze neza ariko ubwo imiti ya kanseri yari yaritangiye ariko icyo gihe uwo mama abaga muriho ngiye nkagaruka nkashaka ubuzima nyine nkashaka amafaranga urumva kwishyura ibitaro kubaho kurya byose umwana aragaruka agarutse ikanombe randevu barampamagaye imaze amezi icyenda ndagenda ngezeyo randevu se imara amezi icyenda yego habagaho no kugenda ugasangana nuze na transfer yarangiye nkajya gushaka indi nayo yararangiye nkajya gushaka indi ariko bakamagara nk'abantu bakurikiranaga umwana ubwo ndagenda ikanombe baba babizi babakorana ariko n'ubundi n'abaganga y'ubutaro barareba barambwira ati mwana 2019 hari harasigayemo ikibyimba nyine ugikana gutyo ukumva ni nk'ibuye kandi butaro batarakibaza barambwira ngo umwana azakorerwa operation yo kwitariki zinizi barazimbwira maje kuzimbwira ati kandi bamana facture nzishyura miliyoni imwe n'ibihumbi 700 nayo nari mfite pe
bamaze kuyima ikintu nakoze nayihaye umuntu w'umunyamakuru arayireba arambwira rero ibi bintu nimba nafanga ufite ifashisha abantu runaka nibuka nabwiye umuntu umwe nanamushimire muri 19 umuntu wakoze ubuvugizi bwa raki Imani muho umugisha dekati Imani muho umugisha arangije amafaranga araboneka akina mu posting ndibuka ko akimu postinga habonetse amafaranga make chimire RSSB sabe ahirumve ko nyishimira bahise bamamagara barambira ngo turakwishyurira 80% ay 10% banki 10% bamaze kubona inkuru nyine yagiye hanze ngo rakwishyurira 10% muri miliyoni imwe na 700 yego kandi ngo dekatere yakuboneye oya dekate yaramaze kubona 600 ndamushimira pe dekate arumve ko mushimira uko yakoze inkuru we ashyiraho nimero zanjye amafaranga araboneka RSSB yemera kunyishyurira make nange ngishyura ndi ndagenda ndayishyura umwana bamukorera operasi Kanombe ndangije umvikana umbe bamukorera operasi n'ubundi ngomba kwishyura ibitaro iyo minsi yose yabayemo kwabayemo minsi 13 ndishyura ariko umuganga wakoraga mbere akaba yari yaragize sabe yari yarambwiye ngo uzaza umwana ajye mu bitaro bamukorera operasi yandika itariki zagiramo iyo bandi itariki bandikana kose iyo byose abishyira muri machine ariko iyo tari kigera n'amafaranga afite sina namujyana ndagenda ndabasobanurira kugeza isaha ndazi neza ko amazina yaraki ariho ideni Kanombe bavuga ko ngo icyo gihe twagiye mu bitaro ko ntago twagiyemo ubwo mfite iryo deni rya 350 Kanombe ariko sinigeze njyamo kandi utaragiye mu bitaro kuko iyo tari ke bayemeje ko ndi bujye mu bitaro ariko sinagiye kubera ubushobozi ubwo igihe kiragira umwana wamukora operation turataha tujya mu rugo 2019 yamaze amezi 4 ari muzima nta kibazo iyo si operation ya mbere ameza narangiye ngiye ku ndi gushaka koko maganga ari yambwiye ati uyu mwana amaze igiye mu bitaro akeneye no kuvuga byarangaga niyavugaga akeneye kujya abandi bana bari bibaye byiza mwamushyira mu kiga kigabamo akamenyera ubuzima bwo mu ishuri n'ubuzima bwo hanze akava muri mudu y'ibitaro nimba amonye abonye ko muri niyabonye abantu ubona ko ntaga bashaka kugwa adashaka kubegera none yabonye iki foto kamera aho aranahunga ubwo ndi gushaka ibikoresho ngo mujyane ku ishuri ajye kwiga ari ishuri bari bandangiye dinariyani yandangiye riba kirehe kwigabamo ndi gushaka ibikoresho ndi no kuri ya amafaranga dekate yamaye ngomba gukora ngo mujyana ku ishuri ngiye kubona mbona none yongiye yabyimbye hano aha gutya ubona kagarutse mbona yabyimbye ariko umwana ashaka nyine nawe kujya ku ishuri mbona yabyimbye mugiye ndi gushaka ubu bushobozi bwo kugenda abarabyimbye cyane ubwo si kuri tape ya kabiri mujyanye Faisal hashika bambwira yuko barambwira ngo ugende uzagaruke umva twa twaramaze igihe cy'amezi ugende uzagaruke ryari ibyo bintu bibaho mu bitaro bibaho mu bitaro se hashika bibaho sabe se hashika barambwira ngo ugende uzagaruke sabe se hashika umuganga ukubita abarwayi iyo utinze mu bitaro se hashika kandi icyo kinyeka ko nawe ukizi sinanjye njyanye n'ukivuze najya kuri umuganga wamukurikiranaga akambwira ngo akanyandikira randevu kandi azi indwara yari arwaye mbere arayizi ariko akaguha indi randevu iyi ndi randevu ntibakore follow up ngo bakurikire kandi aranareba ko ikibazo ntago cyavuye kwitama ngo kize ku kuguru cyangwa kiza ahandi ni hahandi birashoboka ko yagombaga guhita akomerezaho ambwa agenda uzagaruka anyandikira nyine randevu nkagenda nkagaruka nkagenda nkagaruka mwese nibwo mwajyaga mubibona bicicikana ku ma WhatsApp hanyuma noneho ndibuka umunyamakuru umwe wo kumanura Imana umugisha yaje kudusura Kabeza asohoye inkuru mu gitondo baramagaye se yashika kandi nari nsigaje nk'ukwezi n'igice kugira ngo ngende baramagaye ndagenda sabe
ikintu cyatumye umwana wanjye buno bumuga bumubaho ni operasiyo yakorewe ya kabiri niyo yatumye ubumuga bumubaho yayikorewe hehe CHG ubwo baramwagiye kuri telefone arandevu bare bamahitaragira kwako inkuru yasohotse ndagenda wa muganga yamukoreye operasiyo bamukoze operasiyo bazi indwara yararwaye wumve ya ndwara yararwaye mbere bari bayizi kari kanseri nta nubwo yaje hano n'ubundi aho yarire nibigeze banasuzuma ikibyimba ngo bamenye ngo ikibyimba ni iki cyangwa se yandwara ni igarutse cyangwa se ni kanseri igarutse cyangwa ni yindi kanseri ubundi bwoko bahise bamubaga mbega niko kumubaga kujya hite yiruka Imana ikore ibyo ishaka iyo umuntu azabaho nubwo wapfura zuka bamubaze twamaze iminsi ngahe ubwo ni byageze muri 2020 kubera za randevu zose 2020 baramubaga kuri operasiyo ya kabiri bamubaze nibanyohereza ibutaro nibamwe muhana imiti habaho kumubaga gusa genda mbonereho mbwira umuntu uri kundeba umuntu wawe naba afite ikibyimba ntuzemere ko bamubaga batarasuzuma ikibyimba icyo ari cyo yari kanseri ngo ihite imwica Yewe ndi kubivuga kuko maze imyaka 6 ndi muri kanseri. Umuntu wawe nabyimba ahariho hose hakaba operasiyo. Ntuzemere ko bamubaga badasuzunye ikibyimba icyari cyo. Cyangwa se ngo bamubage nibamara kumubaga ngo bakubwire ngo genda. Bata gusobanura ikibyimba ararwaye icyari cyo. Kuko iyo ugiye ya ndwara nta yubuzi ihita izamuka hose. Niyo uje kuvuga ikibazo akumira ko atari Ego njye ndi kubivuga nk'undi maze imyaka 6 icyakibyimba bamukuyemo iyo batakubwiye ngo ikibyimba n'iki bagisuzume wowe ukishimira ko umurwayi wawe akize urugero Kevin twiganye wirwa twariganye Kevin yaza ku reka tumureke Imana imwirukore idashira nabo niko byagenze imurerere umwana akurepe Jubanze umenye umekinge shwanga ikibyimba cyawe cy'umurwayi wawe ni iyihe ndwara ni icyatewe n'iki nibiki kuko mu Rwanda hari ubushobozi bwo gusuzuma ibyo byose bakabikubwira nuko umwana baramubaze bamubaze kwa 8 2020 kuva 2019 cyagarutse 2019 ubwo ngubwo Oya 2020 mu kwa 8 2020 cyaragarutse bagaceceka ngenda bamarandevu bamubaze ni bamuha imiti kandi ubundi uko biri kose nubwo nari umuganga umurwayi wa kansere baranza bakamuha imiti bakabona kumubaga banamana kumubaga bakamukomeza ku miti hakabaho kumushiririza mu Rwanda birakorwa ikanombe barashiririza umuganga yahise anyandikira nyine sorute y'ibitaro ngo dutahe tujye mu rugo nta muti sabe nta muti nta n'ikindi kintu Ubundi umwana wanjye iki kibazo cy'umuga cyatewe n'umuganga wamubaze wa kabiri nawe arabizi Imana imuha umugisha ngomba kumushimira urumva ndamutahana si turi mu 2020 mu kwa 9 si bamubaze nibuka ko nahise nanimukira n'inyamirambo kugira negere ibitaro kuko nari maze kuba umuntu wo kuba mu bitaro cyane mpita nimukira n'amatike n'iki kabeza bancaga amatike menshi Nuhamagara ifutuye umunsi ejo ntiyayimaga nahise nimukira inyamirambo kugira negere CHG ndibuka ko nari imutse umwana agenda amufata kwa muganga mujyana n'uwari utwimwe ndamugendana ubwo 2020 mu kwa 9 sabe mu kwa 9 nibwo bamubaze 2020 mu kwezi kwa 10 kibyamba cyari cyagarutse kubera nta miti bagihaye kigita kiba kinini nanone ko batigeze banapima ngo bambwire ngo ikigimba cyagarutse ni iki ubwo ikigimba cyakiragarutse none ukiba kinini nibwo natangiye procedure nyine chaka ubufasha bitandukanye abantu nyine batangira kumushyira ku YouTube isfirimax ransurira bireba chimirirene muri ndahabi imana imuha umugisha chimire na yagwa nubwo atigeze aza ngo dukorane ikiganiro ariko yago afite umwuka w'ubuhanuzi muri we ashobora kuba atiyizi ariko yagafite umwuka w'ubuhanuzi muri we yago yamaye message agiye kuza ngo dukorane ikiganiro ariko message yamaye niko yaje kugenda yakubwiye ngo iki yago ndamushimira ntago nakoranye ikiganiro nawe ariko akwiye gushimwa kuko hari byinshi byiza akora
umuntu nakora neza tuye tumushimira Sabe. Yago yarambiye ngo urumva nicyagera kera yabyimbye cyane abantu bari kumpostinga abamupostinga mu nyungu zabo bamupostinga yago tuvugana kazaza tugakorana ikiganiro arangije abona ukuntu ibintu biri kugenda baramupostingaga nibashyiraho nimero zanjye bagashyiraho nimero zabo bagashyiraho nimero z'abavandimwe babo bari gumushakira ubufasha ngaje kwivuza mu Buhinde yagarambira ngo mamaraki yagarambira mamaraki ibi bintu biri mama nyanga birimo amanyanga jya kureba mu rungi Sabe kagufashe birimo amanyanga niyago bikubwiye yago yarambiye ngo mfite na message amwe ngo ibintu birimo amanyanga ngamamaraki none se ngo nimba ari gushakira ubufasha kuki bashyiraho nimero zabo kuki bashyiraho nimero z'abandi bantu bashyiraho nimero za ndamubwira nanjye byanyobeye baha babayeho gukora GoFund banakora GoFund batabimbwiye bashyiraho n'amazina yabo n'imyirondoro yabo aye mafaranga urayabura nayo ntayo bigeze bamape nayo bamaye abacishije ubufasha kuri simukadi yanjye mbonereho abadespara ndabashimira muri mfura aho muri mwumve ko hari umukene ubashimira mwagiriye neza abadespara bacishije nyine amafaranga cyangwa wacishije ubufasha kuri telefone yanjye bwangezeho ariko wabucishije mu ntoki z'undi muntu cyangwa kuri GoFundi cyangwa no kuri Instagram ntabwo bwangezeho ariko bo nk'abantu buriya abantu iyo umuntu atanze ikintu Sabe akenera kuzareba feedback nimba yagihaye cyaramugezeho baranyandikiraga cyane ati ko tutabonye inkuru ukora inkuru ugenda tutabonye ukora inkuru utwereka ko ufasha bwa kugezeho biteka n'ufasha twarabushyize kuri GoFund Sabe ne nabaye nk'umusazi nkabura igisubizo nyine wamusubiza mu cyo umuntu nahitaga mfata screenshot uburyo nkabwa ati mubaze izo nimero bari bashyizeho abasobanurire ubwo yagonda mushimira kuko yarambwiye ati ibintu bya birimo amanyanga ariko Imana izagufasha bigende neza kandi byagenze neza Imana icyubahiro Sabe Imana icyubahiro ubwo nzana bigera ku gihe cyo kugenda mu Buhinde nyine ndagenda njya mu Buhinde ariko ntago uvuza abatumye ujya mu Buhinde Minisante Minisante aho reka makosore umwana wanjye hari abantu nyine bakoraga inkuru bavuga ko ngo bakeneye miliyoni 50 zo kuvuza rake njye nkanye nawe umwana kankureho urujijo bari abantu bavuga ko bakeneye miliyoni 50 zo kuvuza rake pe ubufasha bwari bukeneye kugira ngo tubone kubaha uko tuba hari mu Buhinde kunaye narwaje ufasha bwa bukenewe ariko Minisante niyo yishyuye ubuvuzi bw'umwana umwaka umwe n'amezi abiri mu Buhinde naho umuntu waba arabwiwe ngo runaka niwe wishyuye ubuvuzi bw'umwana arabeshya 2021 ku itariki 17 twari turi mu maboko ya Minisante mu kwezi kwa kane Minisante yahise bemerera kubafasha yaranyemereye ndashimira Dr. Ngamije Minisitiri Ngamije wemeye gusenyera amasezerano nanjye ndi umukene akemera kunyishyura ubuvuzi bw'umwana atanze ndamushimira hari mujya mu Buhinde tujya mu Buhinde ubwi wawe aho wabaga rero kakagete wabagamo wasize ugafunze wasize ugurishije utuntu byagenze gute kuko ubu ngubu uracumbitse aho na umva mu Buhinde nagiye nzi ko nzamara amezi abiri Sabe ariko se hashika Faisal bambwiraga ko nzamara nininda ari amezi abiri mwumva yuko nazatinda nyine geto inzu nabagamo nyine nsigamo umuvandimwe muri bene wacu na mama mubyara wa mama w'umutari musigamo hanyuma mbona ndatinze ndamubwira kuramo ibintu ushaka aho gucumbikishiriza ugurishe bimwe na bimwe bigurishe unyereza amafaranga njye nagiye nizeye ko ba bantu bakoze kampanye y'umwana bakoze GoFund y'umwana bazanyuherereza ubufasha kuko ni nako banyizezaga ngo genda nugira ikibazo tuzakohereza ubufasha ati ntago dushaka ku tuzakohereza ubufasha uri hariya turashaka kuzakora ikiganiro tukaguha ubufasha abantu bakabibona ariko mbere yo kugenda ku itariki 6/3 barampamagaye barambwira ngo
ndakwerekana message na voice zose barambira ngo mama Raki turashaka gukora ikiganiro wowe ukivugira ko ministante anze kuvuza umwana ari twe tuvujije umwana hanyuma tubone kugubwo bufasha abantu baguhaye kandi ari ministante yakuvuje nyine bo niko babishakaga banamamagaraga nicaye muri ministante ura mudamu wa Faisali madamu Chantari ari kumva bakambira ngo urakora ikiganiro uvuge ko ministante anze kuvuza umwana ari twe tuvujije umwana tubone kuguha ubwo bufasha Chantari turaziranye nta ibyo ntago yabyemera we nyine nari nicaye bakamagara ari kumva we nta kintu yakoraga yarasekaga nyine nk'umuntu mukuru abantu bize babaza ubwenge naze umva Chantari ko ikindi yarasekaga bambwa ati urakora ikiganiro wemeze ko leta yanza kugufasha yego hanyuma tubone kuguha ubwo bufasha waha reka twigire mu buhinde twumva ko byagira ndaye ndababwira rero mu ntegereze ndaje bambwira ko ngo ari urupapuro ngomba gusoma ngiyewe nka rusoma urwo rupapuro nkareba ibyo ngomba kuvuga ndababwira ngiyewe nemeza ngiye misante yemeye kunyishyura ubuvuzi kandi ubushobozi mfite Imana izabigenza neza bigenze neza ntago nemeye kujya gusebya leta ngo mvuge yuko ubufasha ari mwe mwishyuriye mwishyuriye ubuvuzi umwana kandi ari ministante ariko mbere y'igihe hari ukuntu bajyaga bambwira ngo ndeka kwirirwa ngo njya mu bya passport n'ibiki ngo bancishe ku mupaka ujya Uganda ngo tujyande n'umwana ngo tubone ibyangombwa tujye kwivuza muri Amerika ndabyanga nabyo mbyanze ndabwangiyewe mbakamaga gasanga nagiye muri mu byangombwa bya passport n'ibiki byose ngo urajye gushaka yibyiki ngo ko twe gufasha tubufite mu ntoki uzambo kugaca Uganda ugaca gisoro n'umwana nta byangombwa yemere kugendana uzagenda n'umwana mwenyine ibindi byose muzabifata Uganda abantu zaba mu Rwanda baba hanze abo bantu reka tubaveho twigire mu Buhinde n'ubundi byo ngibyo nibaye ndagenda ngera mu Buhinde ujya mu Buhinde kwezi kwa mbere ariko ngiye nagiye numva ko nyine numva icyizere ni cyiza kandi nawe ni kibi numva ku kwezi kumwe bizabitunganya tugeze babona umwana nyine birakomeye kwezi kwa mbere kwa kabiri urumva Raki yaratangiye kurambirwa akambwira ngo hamagara abaganga bo mu Rwanda babwire uko bimeze nkabahamagara kaza ubwenge bigeze aho ngaho hamaga mwese umwana ubaye mu bitaro ibintu bye byose ni mu mutwe nyine habamo ibyo kwa muganga hamangara kwa muganga ubabwire ko banze kunkora operation byaranze mbone yo nchimye Chantari tukamuhamagara nkamuzengereza Chantari ritanga muri Faisali kabisa Chantari ahuri isi yose byumve ko ngusabiye umugisha naramuzengerezaga cyane nkamuhamagara araka kamuhamagara mbega byari nko kumva ko ari kumubwira ati ko banze gukora ibi bigende bite Chantari akatubwira ati mwihangana kwezi kwa mbere kwa umva twageze twagiye mu kwa kane ukwa kane kwa gatanu kurarangira mu kwa gatandatu kuri 16 tuzuza imyaka 10 abaganga babo mukorana nive nyine bategereza kwageza nyine zuza imyaka 10 bamukoreye operation hanyuma kuri 15 zo kwa gatandatu mukora operation Raki umbe sabe yagiye muri operation atazi bari barabwiye ko ngomba kubimuhisha atazi neza ko iki gice bazakikorera ko kwita ko bazahabaga eh bazamubaga bagashyira ku kwitama kandi umwana ni mukuru azu bwenge yagiye azi ko azakorerwa operation iki gice ndetse duhita tunataha noneho abaganga bakambwira ko bizagenda procedure zose bakazimbwira ategwa gutwi aho bidashoboka rumva n'ururimi rwabo cyongeza cyabo kuntu cyakimeze nifashisha undi muntu icyo numva nka cyumva ikinane nyine kikananira hanyuma bamisha ko nyine barabimbwira ariko bambwira ati nubwire Raki nubwire umwana ko azakorerwa operation kino gice cyo kwitako umwana agenda igihe cya operation mu gitondo turasenga turagenda abagira bamuterera ikinyo ubundi urahahagarara bamuterera ikinyo ndahagarara urumva uwateye ikinya Raki yaramurebaga mu maso yaramubonye wamuteye ikinya amuteye ikinya umva yise asinzira nanjye ndazamuka nsubira kujya gusenga guhamagara Imana ngo inyumve Sabe ngo inyumve gukora operation kino gice nawe urayumva umutwe biba biteye ubwoba
Hanyuma n'abandi banyarwanda nibura mwabaga muri kumwe aho ngaho mu bitaro nibura ku buryo bagufasha narindi bangarori mu gahinda n'ukuri narindi bangarori mu cyaro cyaho nta abanyafrika bari bahari ntabo ntabo ajya kwiseta wumva gutihebye muri wowe nta muntu wari wo kuvugana nawe ntawe umva sabe mukunda urwanda mu rukundane nibyo rufite mwihanganira ibyo rudafite duri mwiterambere nabyo bizaza sibyo sabe mukunda urwanda dukunda urwanda turukundire uko ruri ibyo rudafite tubyihanganire duri mwiterambere nibindi dukeneye bizaza nta muntu numwe waruhari sabe ari ngenge mutima kandi ndwara mutima uranzamukana ukanzamukana rumva ajya muri operation kinya kimuguma wibuke ko ajya kugenda yarebye umuntu mu maso wamuteye ikinya nange ndanamusengera ndamufata mu biganza ndamusengera ariko nayo mfite umuma mu mumurizo wo muri Amerika ho runganiriza umumurizo Angelique Imana imuhe umugisha nubwo yambujije kumuvuga reka muvuge Imana imuhe umugisha ubwo umunsi wa mbere wa kabiri wa gatatu wa kane ikinya kimuvamo akiri mu kinya mutarabonana kinya kimuvuyemo sabe lakini mukuraza ubwenge kimuvuyemo urumva bamubaza kino gice cyo kugitako cyose kandi na hano bamubaze bashyiraho umubiri uko biri kose abaganga rakia yagiye mu kinya azikagiye gukora operation ya hano agarutse ukugura tegura atakwegura kunapfutse kunadoze uri kubyumva kandi na hano bamubaze barashyizemo agatubu bacishamo imiti ntago mu Buhinde bacisha imiti mu kuboko cyangwa ahandi hose bacisha hano ubwo yave nyina avuye mu kinya arandeba yageze ku munsi wa kane mani ratabara sabe abantu kandi gutekereza ko ari bo oya nabo bari bimenyetso banyerekaga umuganga azakakwemerera kujya kuri umwana akamufata amafoto ushaka yose nuko ababona uko bimeze nasengaga muri kanguka nirwanaga telefone senga muri kanguka urya abantu batemera kanguka irakora ngiye n'injye bihamije ko kanguka ikora ubwo rakavuye mu kinya nyine arandeba uko kigenda kimuvamo wibuke ko yagiye bagiye kumubaga bamushyiramo n'agatubu mu gapipi kiwe ubwo avuye mu kinya uko byagenda kose bagomba kugira mashini ifata imaboko yiwe kugira ngo ukuboko kata gukoresha n'agakuraho wa mubiri ukuboko kwiwe kutagira n'ahandi gukora cyangwa gukore hano bamubaze sabe avuye mu kinya yeguye ukuguru uko agenda kivamo nyine ukuguru biranga kandi wibuke ko yagiye neza ko operasiyo yari hano none avuye mu kinya we ntagaze iki cyo giye cyashize iyo minsi ava mu kinya afite ububabare bwo kuguru nabwo bwamuryaga cyane uko agenda atinda ava mu kinya neza noneho yake amaboko yazunguza bikanga umva mu kanwa uko nabameze ndakwereka amafoto ibintu byose bari mu kanwa atabasha no kuvuga ibintu bashyizemo imuho umwuka akajya mbwira none bya bintu uko byagenda kose yavuye mu kinya abaganga bahita bamukuramo sonde ka gasonde kugira ngo batangire bapime inkari ziwe nimba impyiko nta kibazo zagize bitewe n'aya miti bamuteye yose bamukuyemo sonde arababara ka gasonde kumugapiwa kuyemo arababara hano ari kubabara ububiribwe bwinshi buruta n'ubwa hano akavuza induru atanya kuvuza induru arambwira hamagara ribu bamfashe ku ngufu mami hamagara ribu bamfashe ku ngufu wa mukobwa wane ikinya amfashe ku ngufu ndamubwira sobwo n'iki kwagufashe ku ngufu ubwo nyine ni gacyo umuganiriza ngo ngiyewe mamagari ku ngufu yanze kubivuga banza kuvuga ngo hamagara ribu umunsi wose asaba ngo mamagari ribu nkamubwira na nimero za ribu mfite ariko akaba yaragiye yarishyizemo za nimero Fande Kabera yatangaga za 11 kane ya covid izo akaba ziza zifashe mu mutwe
arambwira atandika izo nimero mu telefone wahamagara ribo ubabwire ko bamfashe ku ngufu none arabinyana ntabwo bandi se bagufashe ku ngufu tukabantu twari dutuye hari umwana bafashe ku ngufu arabibona abona ko yavuye abona ko akarira nyine ko baramugatuye ibyo yabishyize mu mutwe we aho mu Buhinde cyangwa hano mu Rwanda yari yabishyize mu mutwe we kandi nange nari namwicaje ndamugura umuntu akora ku gapipi uzambwire ntazagiye umuntu gukoraho abaho bizi none avuye mu kinyasanga ari kokerwa mu gapipi kwera atubu bakuyemo yego uyu nuze itako yumva wapi bapfutse banadoze ahita bibi kibaza hamagara ribu banciye ukuguru kandi wubika karyamye gutya sabe ntaga ari bugire gutya nanagira gutya nta nubwo ari burebe hano ngabo n'ikibazo gihari kwa muganga bambujije ku kumwereka mu ifoto ngo umwereke iki gice kiwe kuko yakibona bitakura nko wa mubiri ni yeguka ariko ameze gutya ariko ari kumva aho babare hose buri avuze nduru hamagara ribu banciye ukuguru ariko mama ubundi ufite ubwenge ubu ko waje kumvuza hano bakaba banciye ukuguru hamagara Chantari ngahamagara Chantari na n'ikintu ngiye kumubwira sabe Chanta ubasha kwihangana kandi singe ubwenge ni mwamuhamagara n'abandi barwaje uriya mudamu wa Faisal abasha kwihangana hamagara madame Chantari hamagara docteur runaka akambwira abaganga bose mpangara bahehe bo mu Rwanda pano mu Buhinde ibyo byakiriye ryari n'ubu ni isaha muri we ibyo kumva ko bamufashe ku ngufu bayumva ko bamufashe ku ngufu kubera nyine namusobanuriye nabandi umva yagiye matazi by'ukuguru n'ibyasonda ubwo none uhagiye kunyara rero bamutegeka kanyara umva ko ngo kumutegeka kanyara ngo bapime inka risabe anyara babara cyane nibwo kuvuze ngo mpamagare ribo banciye ukuguru umva niya harebaga banciye ukuguru bamfashe no ku ngufu hamagara ribo ubwo ngashyiramo zira nimero za covid nyine akazi ngiye nkazishyiramo ko amaboko ye niyakoraga ngahamagara nahamagara hariya ndi guhamagara nyine za nimero amaye kugira ngo umucubye aceceke hakita aba company yo mu Buhinde sabe byari urugamba ahagaruriye imbaraga baho bemereye ko mwereka nyine ibyamubayeho hano aho bemereye ko mwereka ibyaha abibonye yarababaye akajya ku buryo na wa muganga umwe wamuteye ikinya bahise bamusimbura bazana undi kubera ko aho ndi yavugaga ko yamufashe ku ngufu yari yamurakariye none se aho ngaho ni mu Buhinde mwivuza abaganga babavanye mu bitaro ryari bababwira bati none ubu mwajya hanze y'ibitaro mukitegura ko mwataha musubira mu Rwanda kuko wanatubwiye ko hari ikibazo kitarakemuka cyo kugutwi yego haje kugera igihe batwirukana mu bitaro badukura mu bitaro sinzi nimba ngo ikiguzi cy'amafaranga cyari cyabaye menshi badukuramo saba ameze nabi ari aho ngaho nahuye n'ibibazo ariho nshimira madamu ambasaderi w'u Rwanda mu Buhinde umuntu umuzi umuntu ufite nimero ze amubwira ngo hari umukene umushimira yafashije iryo joro badukuye mu bitaro umwana yenda kumfira muri hoteli muhamagaye uriya mudamu aramfasha sabe asubira mu bitaro aramfasha byari nka saa cyenda z'ijoro ngiye kubona mbona birasiraje dusuza mu bitaro umwana amushyira muri ICU amaramo ibyumweru bibiri wa mudamu ahuri ngenda gushima Imana izaguha urubyaro n'abuzukuru zizaguhera umugisha mubo wabyaye n'abuzabyara ubwo tubaye bibiri na tumaze amezi atandatu baje kumbwira ngo nidutahe tuzagaruke narangabona nta bushobozi mfite wo kugaruka sabe na tike mfite harya ubwo aho wabaga nibyo mwaryaga ndo byishyuraga ni wowe ngewe nishyuraga aho ndyama nishyura nibyo kurya amafaranga akava heze ko nta muryango ntaki mu Rwanda bari ufite hari abadamu batatu ba muri Amerika baneranyirije n'uwo mudamu wundi wavuze ko nazamuvuga izina bakajya baniranyiza bakanyishyuriraho kuba bakatugaburira ariko ari inzara yatwishe sabe inzara yarandi sabe inzara indiriye mu Buhinde n'ubu ngubu ndi mu Rwanda iri kurya iyakuririye mu Buhinde uracyayibuka n'ubu iracyari kurya ntabwo nyiri kuyibuka umva sabe inzara yarandiriye mu Buhinde umwana akajya gutoragura ibiryo muri resitora z'Abahinde kandi wibuka nubwo atoragura ibiryo bamuteyeho umubiri kandi bya biryo by'Abahinde babiri mu rusenda rwinshi akajya gutoragura muri resitora ibiryo by'Abahinde akabirya amara kubirya agahitarira kubera urusenda akabirya amara kubirya agahitarira rimwe inzara irarya ajya amagara agatitira ajya amagara agatitira
najya kwa muganga urumva nje nta bwishingizi bwaho mfite ndwivuza ku mafaranga bageze aho bakama imiti nyuma bama imiti yongera imbaraga kuko natitiraga kubera inzara kunatinya kubivuga bageze babansuzumye barambwa ngo ngenda wiyite hurya ufite ikibazo cyo kutarya bitose wari yafite nitose nari mfite ko nitaho nandikiraga babandi nizeye nyine bakambira nabi ariko nkihangana nk'umuntu ese mama Raki nta gihe cyageze wenda abantu bakagushiraho burundu kuko y'umuntu rwaje igihe kirekire abantu bamushiraho n'ubashize usigaye wenyine n'ubashizeho ariko harabi imana izazana ndabyizeye hanyuma sabe nago umuntu yakwitaho umwaka wa mbere wa kabiri wa gatatu wa kane no ashize itandatu uvuza itandatu mvuza yego hanyuma mugeze wageze igihe bakubwira ko utaha ukazagaruka ariko byari bigoranye ntago ari kugaruka wari bategereje kumukorera iki nyine uwo mubiri nubundi ikintu byari bimeze yaragiraga gutya n'amaraso akajegera nawe wicaye hano ukabyumva ukumva ko mu mutwe hano mu imbere harimo amaraso ajegera arambwira nti nawe nzagaruke no mu Rwanda barambwira ngo tawe uzagaruka madamu Chantal yabimbwiye ndamugarega ukuntu bimeze urumva n'umubiri bari batarabugabanya bataranakora plastic surgery bataranayikora urabona barayikoze barawuringaniza umubiri wari uri hano gutya ndakwereka amafoto wari uri hano gutya umana kugera mu hano ubwo bansaba gutaha ariko icyo gihe nari mfite n'amatike ko nari narishyuye indege kugera no kugaruka amatike yaratararangira ugumayo ndababwira basi mumfashe ngume hano amezi make ibintu byose birangire n'aya maraso bayakuremo bashaka uburyo nyine atazaza komeza kujegera hanyuma n'umubiri wagabanye hanyuma tuze abe nguma ariko imana yari yambwiye ngo nibambwira gutasi naye nkagumaho nzahura n'ibibazo nawe n'ibibazo sabe ibihe bibazo byinshi sabe ni byinshi sabe yuri mu gihugu kitari kiwanyu sabe ndi hano nshobora guhura nawe nkakubwira sabe nabwiri sabe wandangiye akazi sabe wandangiye akazi wamaye akazi tukanavugana akagusubiza tukanavugana ariko nageze aho njya koza imodoka sabe ahantu twabaga munsi waparikaga imodoka mwoza imodoka bakama ijana ijana ry'amahinde ngo nangahe Rwanda ni make cyane kuko nta nubwo mu Buhinde ahaha ku manywa ahaha ariko icyiza cy'umwana wanjye akundaga umuceri kandi mu Buhinde umuceri ubuhari agera nkagura inusu y'umuceri n'inyanya nyine kugira ngo utangire kogereza abantu amamodoka agenda nkagura inusu y'umuceri aho twabaga habaga harimo gaze barayiguhaga ariko urumva nabo bari bamaze kutubona ko turi abakene narangiza nkaza nkagura inyanya ibyo kurya byo mu Rwanda ntabyo nta gitoki buriya gitoki gihari wahagerage igitoki biroroshye ni umuceri umwana wanjye akarya umuceri umwaka wose awumaze arya umuceri sabe urumva ngera igihe nshimira abamama batatu baba muri Amerika wabavuze oya hari abandi batatu Imana ibahe umugisha baranteranyiriza abanyereza amafaranga yo kurya no kwishyura aho twari turi tugeregeraho turi nyirumva bamaze kubona ko turi abakene no kwishyura bizagorana badusezerera tubati rero mujye gushaka ahandi ibindi bitaro aho tuba aho mwabaga mu nzu tuvamo njya gushaka ahandi nyine hamake agenda umva tsigamo n'amadeni hahandi hahandi ariko uko byagenda kose baba baravuganye na n'ibitaro na bari abakira abanyafurika muri ofisi y'abanyafurika bakababwira ko ahinduye hoteli ariko guhindura hoteli byari nabo batushaka ko tuvamo kubera ko umwana ngirwaga katamu ajya gutoraguramo ibiryo muri resitora yabo bafite n'ubwoba yuko imbwa zamurya kubera inyama yagendanaga hano ko reka twita tugere igihe bongeye kumu yongeye kujya mu maboko y'abaganga bakanabasezerera mu gataha ubwo yaje gusura amaboko y'abaganga amukorera nishirizi statike nyine yo gushiririza habaho gushiriza iminsi 20 ingahe habaho hari mashini bamushyiramo kugira ngo ya maraso avemo ibyo byose byakozwe muri icyo gihe ubu tugiye kuza no kugira ngo umubiri uringanire ufata urumva wari uri ariko uko byagenda kose nimba yaragiraga gutya amaraso nkayumva nawe akayumva
kacyage twagiye kubitahana nuko nyine barabikoze maze kubikora bakora plastic surgery nyine yo kuraho wa mubiri ugera hano mu ijosi maze kubikora turagira batubwira yuko hasigaye iby'ugutwi ariko bizakorwa iminsi 3 bama facture ngo nyishyure umwe wanyeretse ya miliyoni ebyiri ndabwira nako ukiraho ngaho uyu mama Raki nkuko twatangiye tubivuga kibazo cy'umwana ntago kirarangira ariko byonyine reka dushimire imana uko birinda shimimana mana wumve ko ngushima ndashima imana ibyo yakoze ndashimira umuntu wansengeye ndashimira minisante yumve ko nyishimira sabe minisante ibintu yakoze ham nawe sabe ndazi kuko ari inkuru zikarebwa ariko ntago bura bushozo ari ubone niyo mpamvu nawe wanyuhereje ukambira ngo ninge muri leta igihe najya ngusaba uko bimeze nibura hari amahirwe ko Raki abasha gutembera abasha kuba wagutuma ikintu urabona ko n'umubiri we uragenda uterana biragenda bimera neza asigaranye iki kibazo cy'ugutwi uyu muntu yandikiye minisante ayisaba ko yamuha ubwo bufasha bwa miliyoni 2 zari zisigaye kugira ngo ibitaro bikomeze bivura umwana ariko minisante nayo ngira ngo yari imaze kurambirwa cyangwa ifite abandi bantu benshi ntibyakunda rero tuzareba uburyo twongera kumuganiriza tubaze na minisante turebe nibyo abaganga bivugaho donc process bizatwara izo miliyoni 2 ziboneke avurwe hanyuma reka tujye ku kibazo cy'uburyo mubayeho umwana we ntago afite ntago yiga ntanu mugiraho kuba nkuko natangiye ubivuga niyo mpamvu nahe vuze duhere ku buzima bwawe nta miryango ufite nta bantu ufite nyine bari hafi yawe kwa kundi umuntu yavuga ati mfite masenye mfite papa mama arahangaha naha gutya na gutya nkuko mwabyumvise uyu muntu nta miryango nabo mfite babonye ndi umunyabibazo barandeka kuba umuntu adafite imiryango ubu ngubu akacumbitse ku muntu w'inshuti wamugiriye ikigongo akavuga ati ngwino uburi hano nawe ntago azi igihe azahamara nkuko nawe ndashobora kugera igihe akavuga ati koko byarabona ko bitangiye gukomera hano muri Kigali ubuzima buranahenze turanamwunana mwumva agiye rwose n'umuntu i Kigali ubasha gucumbikira ijoro rimwe wowe n'umwana akubwira ati ryama hano urye aba ari umuntu udasanzwe mama Raki wifuza iki ku bantu babonye inkuru yawe ku kijyanye n'ishuri ry'umwana n'ubuzima bwawe ahantu mugomba kuba kuko icyo niyo cya mbere donc kubaho n'ishuri ry'umwana nicyo ndi bubanze kureba mbere yuko tureba ibyo kuvura ugutwi kuko byo nibura reka mubanze mu ruhuke ho gatoya bizarebweho nyuma sabe narushye mu mutwe nkeneye n'ababaganga baganiriza abantu mutwanye ndi stress cyane umwana wanjye akeneye kwiga sabe umwana wanjye akeneye kwiga akeneye guhura n'abandi bana akagira mindset yiwe yisetinzemo ibitaro niba ugutungura wajya kumva aravuze ngo mami tube tugiye kuba Faisal tube tugiye kuba CHK kurambirwa kuba ari hano nyine nyeneye ku mwana wanjye ajya kwiga kandi n'ubwo yakene no kwitabwaho iyo myaka yose ari mu bitaro n'uwo mwaka wo mu Buhinde bambwiye mu Buhinde baduseze bamwe ngo genda wite ku mwana afite abasirikare bake b'umubiri agarura imbaraga umushyire mu kigo ashobora kugira kujya kuri gahunda y'abandi bana akava mu mutwe akavamo ibyo kwisetingamo iby'ibitaro byo kuba mu bitaro yego naho kuba nyine naho kuba ni ukuvuga ngo ntaho kuba ugira abangaba baramutse bagusezereye wajya hehe sabe Imana yakoze byinshi kuri njyewe n'ubundi sinzi aho yashyira ubwo nyine ubundi kwibaza baramutse bavuze bati rero ntabwo tukibashije kubana nawe wumva mu mutwe wawe wajye aho ufite ntajya naho najya mu bitaro wajya kuba mu bitaro yego na mituweli nayo ntabwo murayishyura mituweli ejo nagiye kubaza nyine kubera ko madamu Chantal wa Faisal yarambwiye ngo ibintu byose byakorwa ari uko habonetse mituweli cyangwa se mfite ubwishingizi bundi bwa Faisal ntabwo mfite n'imituweli kandi ba mu cyiciro cya gatatu banciye nyine bamwe kuki bagushyize mu cyiciro cya gatatu utagira umuryango utagira cyangwa nuko mbere waba ufite utuntu two gukora
Sabe nago mbizi nagiye no kubihinduza kabeza nabo kandi kabeza bari babizi barambwira ngo nta kintu babikoraho. Mba mu cyiciro cya gatatu ejo nagiye kubaza ibijyanye na nyamitueli bambwira ko ngomba ngo kwishyura imyaka 2018 kubera ko uriya mwaka ndi mu Buhinde ntago nawishyuye kuko nayo ndi mu Buhinde kandi n'uyu nguyu ngomba kuwishyura. Sabe ndashimira Leta y'u Rwanda ibintu yakoze, ndashimira abapolisi. Sabe twubaha abapolisi bafite inshingano twebwe tudashobora. Reka abadukurikiye haze kugira uko uburyo uko babigenza babushakira hano kuba ndavano nkwishyuye mituweli. Sabe mane guha umugisha, ndayigusigira ugende ubikiriyaringe. Hanyuma nzi neza ko ntago uzabura umuntu ugukodeshereza akazungu kaba ka 20 ukabanamo n'umwana wawe. Hanyuma dutegereze indi process yo kwa muganga, nika ko hari uburyo minisante zongera igakomunika ibitaro cyangwa se tukaba twagira amahirwe inahakaza umuganga bikaba nabyo byakemuka. Minisante Chantal yambwiye ko bisa nyine ngo nishyura mituweli nkajya kureba abaganga bamukurikiranaga kandi anambwira ko nta kibazo rwose bazakomeza kumukurikirana. Nta kibazo. Urumva ikintu gikenewe ishuri ry'umwana no kugira ngo avuye mu bitaro nko kubivuga. Mu mutwe we yari mu bitaro. Nga mu gitondo abyutse abwira uriya mwana wa hano ngo ngazajya kumwereka ahantu heza aho bibera ngo mu bitaro. Mu bitaro. Ndaramubaza se mu bitaro tutarwaye ngo hoya ngo bitaro bya Faisal ngo haba umuganga bita Dr. Fidel ngufite y'ibitaro ngo abayo n'ibitanda bazagende babe. Urumva ko muri wari cyo kintu kiri mu mutwe nawe bigaragara ko naniwe cyane. Sabe ndananiwe ariko humura sibyo. Nananiwe ndana humura humura ibyari bikomeye byaratambutse kandi umuntu wambona ntiyabyemera sibyo. Ono yibwiye mu n'ikibazo sho sabuze uri mu kibazo shamari uri mu kibazo uri nzo bukabwira umuntu ikibazo ufite arakubwira ngo urasa neza nta kibazo ufite niko bambwiraga. Nukuri je ni kibazo njya mbyumva uri umuntu asa neza akaba ari mu kibazo ntago abantu babyumva. Ibaho uri inzobe inzobe. Sabe abantu baberekaga amafoto y'umwana wanjye akabwa umutwereke mama w'umwana bakanga kwerekana njyewe bakerekana undi muntu nabara babikoraga berekanaga umuntu binyamata w'umukecuru baramunyeretse ntirumva akanga kunyerekana. Oya nyagasana zabikora. Reka tugane ku musozo ikibazo cya nyuma mama Raki ndaza gutanga nimero yawe gusa ntago nzi nimero yawe bwite uri gukoresha yo mu Rwanda itari iriya nimero yo mu Buhinde kuko gye niyo wamvugishijeho. Uraza kumpa nimero yawe bwite ku mazina yawe hanyuma tuyishyire ku kiganiro cyo cy'Nyagasani azakora kugira ngo ubone hano kuba umwana wawe nawe ajye ku ishuri sibyo byihutirwa. Ubu mura bizakunda ikibazo cya nyuma. Umaze imyaka 6 uvuze umaze imyaka 6 uvuza umwana wawe hari undi muntu nonanga uri gusengera urubyaro hari undi muntu nonanga hanyine byanze mu mutwe we wumva nyine avuga ati nubwo Nyagasani yamumpaka mu mafite ibibazo by'ubuzima ariko nibura nkabona umwana waje gusanga kubyara bivuze nsengera umuntu wabuze urubyaro. Data mwiza ciye bugufi imbere yawe ngiye mama Raki wagiriye ubuntu ugaha urubyaro nkabyara ukandengera ndakwinginze nsengeye umubyeyi wese ahari simuzi hari abo nzi hari abo nahuye nabo ariko wowe nk'Imana uzi benshi nsengeye umubyeyi umubyeyi wabuze urubyaro nsengeye umubyeyi washatse akishimira urugo rwiza ariko afite byose ukamuha umugisha w'ibyiza ariko ukaba utaramuha urubyaro Mana ndakwinginze ngo uwo mubyeyi umuhe urubyaro nawe aterura umwana aterura umwana yumva ukuntu ari uburyohe yumve ko iby'isi byose bitaryoha kurusha umwana. Data mwiza ndakwinginze ngo urengere umuntu wese ufite ikibazo cy'urubyaro Mana nsengeye umubyeyi utwite amezi 9 akajya kunda agatwita agitegura akajya kubyara akazanza mukaba mubwira yuko bitemewe yuko aterura umwana bitewe n'uko umwana watakiri mu mubiri ndamusengeye hari uwo mubyeyi wagiye kubyara atwite nk'abandi bose agasanga umwana watakiri mu mubiri ndazi ko ni igisebe kitajya gipfa gukira
n'igikomere gikomere cy'urubyaro kirababaza data. Mana nubwo wamuhamwa wamaye akamurwaza mufite waba umugiriye neza ngo urengere umubyeyi wese ukeneye urubyaro. Data mwiza ndakwinginze ngo urengere ipfubyi aho ziri. Senge impfubyi zirakomereka cyane, ndazi ko naho zigera zaka serivisi iyo zihawe serivisi zumva ko zitanezerewe bitewe n'uko zidafite kivugira. Data nsenge umuntu wese wagize icyo akora ku buzima bw'umwana wanjye, wari uwagikoze azi ko kingeraho n'ikingerewe ahari, musabiye umugisha nk'umwana w'umuntu. Nsenge uriya mudamu uri mu Buhinde wamfashije, umuntu wangaburiye wese ndi mu Buhinde akama icyo kurya, musabiye umugisha nk'umwana w'umuntu. Imana irawumuha nk'Imana. Nsenge Isimbi TV kuva natangira kuyikurikira nabonye ibikorwa byayo. Ndayisenge nsenge umuntu wese ukurikira Isimbi TV ugira icyo akora ku buzima bwa buri muntu wese uca ku Isimbi TV, musabiye umugisha ngewe nk'umwana w'umuntu ngo umurengere umukubire inshuro zirindwi. Data waravuze ngo uzaza imbere yawe nazataha amara masa, nongeye kugushima ko navuye mu Buhinde natanye amara masa. Nagiye bambwira ko nitwaza ubushobozi bwo kuza umurambo, ariko ndagushimye ko nagarukanye umwana muzima. Ndagushimye ko nagarukanye umwana muzima nkaba ndi gutanga ubuhamya nk'abandi bose. Urakoze Data. Nsenge umuntu wese uzakurikira kino kiganiro ngo uzabane nawe uzamukoreshe. Nsenge umubyeyi wese uri mu bitaro urwajije imyaka irenga itanu irengeje icumi ngo umukomeze, kuko ni wowe ubasha gukomeza umuntu, ni wowe ubasha gukomeza umubyeyi ahava akagera. Ndakwinginze ngo ugende ukore ku barwayi bose nahuye nabo, abonzi nabo nazi ubarengere. Nsenge umuganga wese witwa umuganga wahuye na dosiye y'umwana wanjye ahari akagera, ari uwo twahuye neza ari n'uwo twahuye nabitewe na stress n'ibibazo mwami, musabiye umugisha. Sabiye umugisha umuganga wese wavuye umwana wanjye. Sabiye umugisha Minisante Ahiri yaza kuba ari umuntu ku giti cye nakagiye kumusura nkamukoropera cyangwa mwogereza ibyombo. Ariko Data nsabiye umugisha Leta y'u Rwanda, nsabiye umugisha polisi yafashe inshingano zo kujya injyana kwa muganga amanywa n'ijoro. Nshimiye polisi aho iva ikagera, nshimiye umubyeyi wese wandengeye akangaburira nshonje. Imana imuha umugisha. Urakoze Data, ukuri Imana igira neza, yumva gusenga kwacu, igendana natwe ikagarukana natwe. Ishimwe ni ryawe Data. Nsenge Aline Gahongayire yarangomeje mu rugendo rwose naciyemo, musabiye umugisha hari. Aline musabiye umugisha nk'umwana w'umuntu, njyewe ndi umwana w'umuntu, ariko Imana yumve ko bikwiriye iwuguhe. Warakoze, Imana izaguha umugisha. Urakoze Data, ishimwe ni ryawe, icyubahiro ni icyawe. Amen. Ntabwo biba byoroshye. Sabe umubyeyi ahava akagera, wabuze urubyaro. Sabe urubyaro. Sabe ababyeyi barambwiraga mama Raki, wowe Imana yaramuguhaye nubwo arwaye ariko urahindukira ukamubona akakuvugisha. Mana urengera umubyeyi wese sinzi imyaka amaze, sinzi igihe amaze uko kingana, ari uwo nzi ari uwo nazi. Mwami Mana ahuri Yesu, ndazi ko ushoboye, kuko washoboye ibyaraki, washoboye n'iby'abandi nzi. Birashoboka yuko wamuha agaterura agafata mu kiganza umwana. Sabe uri kunyumva cyane? Ntabwo uri kunyumva. Sabe urubyaro ni igisebe. Sabe kurwaza umwana ni igisebe. Sabe warwaza umugabo, warwaza umugore akagira uko ubigenza, bamwe ujya ubona ko babata bakagenda. Ariko Sabe ntabwo wata umwana wawe utamurwajije. Sabe urubyaro rurababaza. Sabe Imana izaguhe kubyara hungu na kobwa.
Sabe ngiye ngusabiye umugisha. Urakoze cyane. Kandi ndagushimiye. Urakoze cyane. Nago ngushimiye kwako nicaye hano. Namye mbikubwira kuva kera. Ngushimiye ko wafashije ipfubye. Kwafashije ipfubye. Wenda wagaburi ushonje ariko ikiri ngushimiye nuko wafashije ipfubye. Sabe uzi kuba wumva udashaka kubwira umuntu udashaka kuvuga shangazi to tudashaka kuvuga ibyo bintu. Igisebe sabe. Uriho wenyine. No ufite sabe. Navuye mu Buhinde ngeze ikirombe. Mama ga ebene wacu na mama baraceceka barita bagaceceka kandi bafite ubushobozi. Chime sabe. Umuri mani za kugera neza. Polisi ikanombe. Ikanombe kuki twamaze amasaha abiri mu kibuga m'imbere mu kigo ikanombe. Mwavuze uko musohoka. Nafite aho ndi buje. Uyu mama sana n'undi yakwakiriye gute? Hano ndi mu mama bahanzwe wabidufashijemo. Ariko namaze amasaha abiri sabe. Utaza hano ugomba kwerekera. Chimira bari aba polisi bikanombe. Ndabizi twamaranye amasaha abiri bari kubwira raki. Amagambo menshi nk'ababyeyi bamubwira byinshi. Abapolisi bikanombe umupolisi twari turi kumwe w'umupapa Imana imuhe umugisha n'abakobwa bari bahari. Humura humura bizagenda neza icyo cyonyine nakubwira reka umuryango mugari dufatanyije ukemura ibibazo cyangwa se guhumurizanya dushaka uburyo dukemurira abantu ikibazo namara no kwimuka yagiye ahantu agomba kuba he urumva uyu muntu ugucumbikira nawe ntago muziranye ni umuntu wabuhuje nawe Nari muzi nyine ariko nyine nawe neramuhamagaye icyo gihe ntiyanyitaba kuko yarasinze twageze mu rukerera sabe humura reka dusoze reka dushimire buri munyarwanda uwo ari we wese wagize icyo akora ku buzima bwa Raki dushimire leta y'u Rwanda nk'uko yabivuze dushimye twazageza neje mu gitondo ariko sabe washimiye Chantal wemeraga nkamuhamagara bangwa nijoro mutesha umuntu Chantal ni benshi bamunyuzaho ibibazo kubera serivisi abamo washimiye madamu ambasaderi w'u Rwanda mu Buhinde wamushimiye reka tutaza gusubira mu ntuze ahubwo dushimire abantu bazagira icyo bakora kuko none hari umuntu ufite afata umwanzuro avuga ati reka nshaka uburyo abo bantu mbabonera ahantu ho kuba mbabonera icyo kurya niba ari imiti rake yandikiwe utuntu nk'utwo ngutwo icyo cyihutirwa reka nawe ngushimire ko wabashije kwihangana kandi ukomere ntucike intege sibyo ibyiza biri imbere zi neza ko tuzabona n'uri muravuga ibindi kandi byiza sibyo siko bimeze mama rake fiti igisebe sinzi uko cyakira umutima wacu humura sibyo humura bizagenda neza sibyo ako sabe wiyemvute uyu mwiyufashije umuntu nagiye mbona abantu uganiriza mama bafite ibikomere byinshi wiyumvuta ubundi wowe sabe wiyumvute bizwi n'imana narakwandikiye ndakubwira mesaje maze amezi ariko ndakubwira wowe ijuru wararibonye aho uzaducumbikira bizwi n'imana mama rakire reka dusoze tuzongera sibyo tuzasubira ndabizi ufite byinshi byo kuvuga urakomeretse kandi umuntu ukomeretse sifite umuntu mbabarira uyu mama nawe aba yagiye mu kazi mbabarira naje nkererewe ntabwo nzongera ubutanzazinduka dukora ikiganiro kugeza nimugoroba sibyo urabinyemereye ndabikwemereye sibyo wakoze cyane ejo uzajya kwishyura mituelle de santé hanyuma ibisigaye ubikurikirane no kumwogoshesha ibyo ngibyo byose humura ndabikora nyagasana kugirire neza kandi humura ibyo ari bikomeye yarabikoze bisigaye biroroshye n'abandi guha umugisha sabe wafashije abantu benshi wakoze cyane kandi amahirwe masa mu buzima humura bizagenda neza sibyo yego sabe shimira nuza muri nda habi yarafashije nawe wamushimiye kandi duhura nawe nzabimubwira ni ukuri muri nda habi yatsanze ngiye ahantu mu binyarwanda banyohereje kuvuza umwana mu binyarwanda aricara arabanza araganiriza abuza kujyayo humura sibyo irene muri nda habi Imana iguha umugisha warakoze humura yego warakoze yego Imana iguha umugisha wakoresheje umwuka wera uzi ko ufite utazi ko ufite ariko narabibonye ko ufite yego humura bizagenda neza wakoze mama rake gahire yasengeye umwana wanjye afata tayibu kandi arinde yarahuye n'ikibazo gakiri humura ariko sabe ujya ubona ibibazo biri muri iyi si ni byinshi niyo mpamvu biba byananiye nabikubwiye nagiye nkwereka ama message nubwo nitabye ubu ni benshi ukaza ntabwo nzongera
Reka nkwereke byo nyine kugira ngo ubone ko ari benshi. Sibyo? None unyemerere ko dusoza ikiganiro nge no kwitaba aba bantu. Reba izi nimero zose zambuze none angaha none nitabye. Kandi zikeneye gukemurirwa ibibazo, sibyo? Sabe ngenda gushimira ko wabwiye ngo Sabe ndagushimiye ko wafashije impfubyi ufite kiragise. Sabe uzi kiragise ukuntu cyakimeze ku mutima. Humura. Sabe ndagushimiye ko wabwiye message abantu bose bakubwira ngo ufashe mama ko kwabwira ngo najye mu buyobozi warakoze utwohereza mu buyobozi. Humura kandi bisigaye bizagenda neza. Urabyizeye none se buriya kuri agutwi ari amaraso avamo wabibonye. Sinabwiye ukuntu tuzabigenza se. Ahubwo ikintu tuzabigenza humura bizagenda neza. Sibyo nzaza kare nzinduke dukore ikiganiro kuva mu gitondo kugeza igihe uzananirirwa. Sibyo? Wakoze cyane ibihe byiza. Kandi turagukunda sibyo? Nese abantu bahagoreye mu Buhinde wari uzi uko bazabikora? Barahagaburiye Sabe. Barahagaburiye amagwa nijoro. Humura rero. Sabe. Inzara yandiriye mu Buhinde n'ubu ndi Kigali kurya. Humura. Mu Buhinde nta Banyafurika batakira. Humura. Mu Buhinde bararya ibiryo bakabikarabiramo kandi ushonje. Olala. Mu Rwanda Sabe, mu Rwanda ni heza. Noneho ndahageze maze umwaka arabezaga Sabe. Ngira gutya mu Rwanda ni heza, dukunda u Rwanda rurasa neza Sabe, nubwo ndi umukene mu Rwanda ariko ndi umunyarwanda. Mama Rake wakoze cyane. Nuko Sabe nibyo. Nibyo nubwo. Nzaza bandika amazina bansubiza izina rya papa wanjye yitwaga Ngunze u Rwanda. Izina rya papa wawe barikuyeho? Oya abo bantu banyise amazina muri Aruferina barikuyeho. Barikuyeho. Nzasura barisubizeho Ngunze u Rwanda barisubizeho Sabe. Papa witwa Ngunze u Rwanda. Yitwaga Ngunze u Rwanda. Yego. Sabe mu Rwanda ako Sabe ujye utembera mu mujyi watembereye mu mujyi. Eh. Uyu ngubu nona. Vuye mu mujyi nyine kubaza bya mituweli Sabe. Reka njye mu mujyi wanjye. Eh. Mu Buhinde aho Sabe ni mu cyaro, ni mu cyaro. Naburaga n'ubuntu mvugisha ngo muraho. Sabe Imana iguhe umugisha. Murakoze cyane. Uzamubwira umutima wanjye. Yego yego. Yego. Sabe we bamubwiye ko umwana wari ari intumbi ariko njye babwiye ko umwana wanjye yaboze. Reka dusoze sibyo? Nta kibazo dusoze. Dusoze nzagaruka sibyo? Wese ubonye Sabe mfite ibintu byinshi navuga n'uko uza nijoro. Umwana mbonye yarakize. Reka nguhe amafaranga ya mituweli hanyuma ngende kugira ngo nanjye njye mu kazi hanyuma nawe ejo uzindukire mu bya mituweli sibyo? Ni ukuri Imana iguhe umugisha. Yego.